gereza bayikora hano ku muhimba abarekeramye ngo igiye he nabari bari hanze ya gereza kintu cyose cyitwa impindura matwara cyose iyo kiva kikagera kiragora ikumi na mugenzi wanjye Kabendera Shinani reka ababwire uka mwiza uri hano kuri stade Amahoro sana sana kalindani ilibidi waleo kukutana au kustoa timu tano kabla hamwatagize ngora hano mu Rwanda wanga mabadire rero noneho natangiye kujya tera umupira wa kabucu niho twatangiriyeho nta mupira y'ingenge y'impungu wari uriho gusobanurya munsi biravunye warimo emosiyo cyane burya emosiyo burya ntabwo zikunda gusobanurwa ntabwo ari nk'uko twajyaga gusezera Tanzania cyangwa Mauritania cyangwa Malawi cyangwa Zimbabwe kuba twarasezeregana afamiye volcano nihereyeho turagereza muri football kwiye kuri mukuru kugira ngo tubane nayo nta gahunda yo kwisimbura dufite ariko Rayon Sports imibazo nibwigiye kubona banyirayo nimugiye kuyibona noneho kwigira banyirayo twashatse kujya muri TAS tugezeye dusanga bitari ngombwa twizeye abanyamuryango bacu abantu twarabonye twarahangetse Fredy nizaki yivuzaga kureba Juvenal watitije umujyi wariwe uyu ngani abantu benshi bumva gari ibintu bidashoboka ariko kuri giye n'ibintu nari niteze ko bizaba uhari nabishimiye kundusha kurusha ari nagiye watsinze kiriya gitego ikintu cyose kugira ngo utsinde ntabwo ari ukujyamo gusa kandi ikibazo ni attitude iyo ukora ikintu utakizi neza kandi udafite umurava wo gushaka kukiga no kugikorera ukabikora usa nkaho wumva aho ubizi Tani, how are you? Dixon, ibintu byari barabara ndetse na crema mu munsi ukeye byari meze neza cyane. Dixoni, Tani. Byari meze fresh mwabonye ariko. Basohotsemo babigagaza mu munsi ukeye. Kabisa. Bintu byose byari barabara. Gose. Nabiriya nuko ni bigenze gutya nto bya barabara kuko je wazama abantu bakajya bona izo gestes ukoresha bamwe bagiraga yego kiba kimeze neza ndabyo ndi kuta muri karitsiye mu gitondo cy'akare urumva Dixon masuhuza abantu natani akaba yahageze numva batwika mana batwika hari umugabo w'ishuti yagiye kuba training umunsi umwe kuri mwe bazaje ugatwikana nabo sungu wazigaragaza mu mpera z'uyu mwaka kinyarwanda sigazi araki nange byanjye asivuga ni migani asigaye andusha imigani imbere agikora hakurigiriya kuri Zinia agitangira yagivuga kuri CFM bivakoze pambu kugira ubyoza bigira mu migani ukomba kumva ati bye bye ari ukuntu yasezeraga abantu bye bye baba meze nka Theo barasa umuntu mukubita zingo nangere inde oya ewe gute arumuntu amudiye avuga ati ni wowe Angelisha tereka nkukosore onda tereka reka sije noneho ubwo iyo umuntu agukanze ubutahuza ubeshya wongeye kubona mudushya mu mikino inde Theo Bar ntabwo menye ibyabaye oya agira atya ajya ahantu abantu bamwitiranye na Angelisha ndimo ndibuka cyane niwo ndibuka ya geste wakoreraga ngumva nase nibura yewe ubwo nta umubeshye kuko mudushya mu mikino twabaye angira atari yaza mu itangazamakuru bamwitirira Angrebel wo yarahari ubwo yabaga mu ntuze bakitaga mu gitondo cya kare niba ari good morning Rwanda sinzi ukuntu cyitwaga mudushya nyine ndavuga ntiwongeye kumwumva mu mikino kuva icyo gihe yahise avuga ati reka nikonsantere muri politike niba ari oya barasa yavuye mu mikino kera ntabwo ibyo ndi kukubwira yine yavuyemo ariko yitirirwa Angrebel Angrebel yabaga muri Good Morning Rwanda barakoranye noneho umuntu arabitiranye aravuga ati ni mwebwe ntumbwire se kwinjira byahise bitangira ako kanya kuva icyo gihe Theo ntashobora gusiba kutize hoya ubu ngubu bamaze imyaka nk'icumi niyo mpamvu nabonye nkabona kabisa umubiri yarawukoze bamenya ko ari we dore ntagisi nuko ngamaze imyaka nk'ingahe adasimuza avuga ati jyewe none se ushaka kuzishyura umuntu arakora ubwo rero nawe akeneye tisi nk'izo kugira ngo atazajya yikandagira niba avuga Ziniya mu nkamenye Ziniya ni hehe nanjye sinari kumenya ibyo ari byo keretse abantu nkatwe muri ibi rero bavuga ngo abafite agakiza k'amaraso bazi neza ubwiru bw'ibyahanu
Canisius wapi? Canisius. Umuze kwa gatanu ugomba kuza ufite kiri. Itariki ni 17 ukwezi ni ukuboza. Umufana wa magazine wa mubonye wa December. Mane yanjye. Ko ntarasohokamo. Ako se? Ko ntarasohoka. Ntiriwe umufana uramuruzi hariya hejuru. Njya kure nakubaza ibintu byinshi iyi magazine abantu bari kwisangaye. Imagazine birasaba bonema ikabageraho bari. Habwe izagitembera mu muhanda. Niba hari ibintu nigeze nifuza nuko njya mbona magazine nkizi ngizi imbere yanjye. Twabibonaga rega hanze. Biracyaza. Twabibonaga hanze ibingibi twagiye hanze. Biracyaza. Eh. Harimo n'inkuru nyinshi abantu bashaka kumenya uburyo Haruna yaje kwinjira mu bantu bakimikini ijana byagenze bite iyo ngiragaragara kuri page rwose ibanza ndetse nabandi bagaragaraho uramubona hasi kumenya uko byagenze kugira ngo urwanda twisange nta stade nimwe ifite ubushobozi bwo kwakira imikino mpuzamahanga ubutuvugana amabaruwa n'iki byose n'inkuru cy'ukumbu iraza kubona ko byagenze n'amabaruwa acicikanamo uraza kujya mu myidagaduro usanga witwa Bijou ubu ngo wagiye kurongorwa cyangwa gushyingirwa biraterwa nuko wabyita uze kwibantu bibazaga Mendi yafungishijwe nande muraza kwibaza impamvu Mendi afunze muraza gusanga namwe mwafunze muri iyo magazine ariko uno muntu wamufungishije yafungisha na kanisa nta muntu atafungisha w'umugabo niyo yaba reka mbere iyo tatuaje ariko wabega umuntu azagufungira mana yanjye umva nkubwiza ukuri umutungo uri mu kanwa nange ndavivuye noneho ndeme umuntu wese wese wakora iki cyaha ndamubabariye ariko gafite ubu ngo bijuje 17 mbega mbega umuntu Isadora Vavumbu iki ni ikiremwa nuko Imana ibona ko umugabo ataba hadafite abacikanwa n'umuhango wa Rayon Sports sinyana na Tom Transfers ndetse n'uburyo General Muyenge Alexandre w'i Burundi ubwo ni Brigadier General yaje gutorwa nk'umuyobozi mushya w'ishyirahamwe ry'umupira waho mu mupira w'amaguru abibaza impamvu Ferwafa na Ribo bagiye gusinyana irimo turaza kuba tubonamo inkuru ya Mutabazi Yves wahawe igihembo na Madamu Jeannette Kagame n'Imbuto Foundation harimo inkuru y'umwenda wa Gasogi United waguzwe miliyoni enye urabona uwo bita Birungi hano arimo wuhaha bano ndagije Emmanuel wa Gihozo Supermarket wahembwe nk'umufana wa Danje turaza kubona inkuru ya Oscar Pistorius ugiye kuva muri gereza nyuma y'igihe kinini yishe uwo bashakanye wakundanaga turemo waruzi ko igikombe cy'isi ibintu bishya byagiye biranga amateka mondial tubona uno mwana ugiye gusifura igikombe cya Afurika cya Kosafa imyaka 16 y'amavuko Bruce Melody afite icyo avuga ku mupira na stade Lionel Messi kuri Ballon d'Or ikomeje kugibwaho impaka nyinshi cyane ya 7 GVC team sinakubwiye Vuce Venari watitijwe n'umugi nguri nawe abayemo ari ya somatitre mugabo watitijwe n'umugi umugi waramutitije By the way, ndabona ko na City Radio ifite promotion muri Christmas and New Year no guhamagarira nomero 0782345996 ndayisubiramo ushaka kwamaza kuri City Radio muri icyo gihe cy'imera z'umwaka nabonye ari nk'ubuntu icyo ukora icyo ari cyo cyose gera City Radio rwose barabisobanura neza 0782345996 waba ukurije ibintu bihanitse nk'amamodoka n'ibindi cyangwa ari utuntu duto cyane Ikipe z'intoranwa mwagiye mucikanwa kuva kuri ya gatatu ya kane ya gatanu n'iya kangahe murazibonamo zose impfuye n'intoranwa impfuye neza neza dashi dashi di uramubona dashimusi mba namubonye inzu y'ibitabo arakugezaho ijambo ryahindura ubuzima nk'uko biba bisanzwe iryo bagezaho muri umufana magazine ni rya Vladimir Putin nubwo muyisanga no kuri dashi dashi TV ariko abasoma magazine muzajya mugira uko muri bona nshimishije kubonamo Yes, rero nababwira iki iyo magazine mujye muyijyoye ininga uburyo mwayijyoye ininganko ushobora no kunyura kuri www.mufana.com hariho nimero na contact ibi wajya ubisangaho kuri website ukareba uburyo nawe wanamamazamo by the way ngibyo nguko rero tuje muri sporo tushimira abantu bose harimo Tom Transfers bari muri disposition hari umugabo wambwiye ko aza kunjyana muri exposition umugabo w'inshuti yanjye tumaze igihe tutaganira ahubwo ati turaza kujya muri expo tuganire ku byubaka u Rwanda
Genau. Umunyuze kuri stand ya Tom Transfer. Kandi ndagaza kubimenya ko mwahageze. Tom Transfer n'abagabo cyane. Urabibwirwa n'iki se? Ufite yo umuntu? Mfite yo umuntu w'umamakuru yose. Umugabo cyangwa umugore? No, umugabo of course. No, umugabo. Yes. Umva, umunsi ni kwa gatanu, mubyuke, mubyuke. Tom Transfer rero burya yuguze imodoka baba baguhaye ubugendamo. Kandi imodoka ushobora kuyigura atari ngombwa sample so yakuzana ayufite asiga ukazabu yazana mu gihe kiri imbere kabiri kuko uzayazana. Tom Transfers bagufitiye amazu meza warabibonye n'imitungo yawe ushobora kuba ufite nka misiyo ugiye nko hanze ariko ufite imitungo yakunguka. Wisigwe witeje abantu bayigabagabana uko bashatse. Isigire abantu bayibungabunge ku bya kinyamwuga. Cyane bayibyaze n'umusaruro rega. Exactly Toma. Cyo cyambere ubwo. Tom Transfers ufite supermarket ufite garage. Imodoka yose irahagira ikamera nk'igiye. Umva. Hari ikintu kimwe utazi. Hari hospital. Umuntu aragenda hariya w'umukanishi bamwe wo ku mihanda akakubwira ngo ngo imodoka ngo yawe ngo iki cyuma ngo cyabuze ngo niyo ngo uruganda rwakoze kimwe. Jya muri Tom Transfer. Urumva? Tom Transfer. Imodoka wajugunye bahite bayisazura. Akwendi wayijyanyeyo. Cyane vuba vuba ndi munsi yo mu rugo gutya. Tayari byahise bicamo. Nicaye ahantu bari muri expo ariko icyiza umuntu wese uzagira serivisi yari yose cyangwa produit yagura muri expo cyangwa yishyura muri Tom Transfers izaba ari kuri discount ya 25% kuzageza umwaka wose utaha niba wishye room muri apartment yabo umwaka utaha wose uko akabaye igihe uzazira umunsi ushaka itariki ushaka uzabyo kuvuga uti dusubukure amasezerano wahamagara 0719 5430 niyo nimero yabo abambere pe turahera ha makuru uyu munsi ra byaranze sport ku munsi nkuyu uko nabonye atari byinshi kwa ariko n'icyegeranyo tutari kuzana twababwiye kubera impamvu ziri tekniko tubiri gukunda neza ariko nifuriza anniversaire nziza Minani Théophile niwe mukinyi muri volley kuva namenya volleyball kuva namenya ubwenge maze imyaka 40 ndeba volley Théophile yavuze yagize anniversaire niwe mukinyi muhanga nabonye turi kuvuga abantu ba Cavaro tukavuga ba Flavier tukavuga ba Tyzoni tukavuga bande urumva umusaza Kagabo Canisius ariko Canisius ameze nko tsitera mashuka ndabona atari tayari wabonye nawe yo wibeshye ugatsitara kwishuka tayari uzubwenge uhituma ari minota 30 uri gusenga urabona ko byanze byanze ni umuntu maze minota 15 muri arimo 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 nenanze kubivuga nari gukora isaha yose erega yagezemo mbere yacu Minani Théophile ahinya gasambu nizera kumeze fresh ni hatuye ariko twamenya abakinyi bakinye vore harabona sanze nabonye basaza ariko nkibaza bakira abasore ko byarimeze nka recteri byambabaje Alexandre wa kaminuza y'u Rwanda na agize ibyago byo kumubona ari yarashaje ariko nubundi akubita namubonye 96 bwa mbere butare kije kinaga yakinaga yitwaga umubano Blue Tigers avuye batubwira uyu yakinye division ya mbere mu France twaba tuye umusaza ari kwitikira akaba aterekada none cyashekeje namubonye ejo bundi uko namubonaga nibwo yarashaje 96 kurusha ubu sport burasi ikintu ashobora sportif agiye bubaho nabonye recteri ryambabaje Alexandre 96 yarakinaga yarakinaga kandi ubona shaje none umunsi nabwo yumurebye ubona icyo gihe yarashaje ubwo umunsi atashaje sibwo amarusha yatangiraga ya volleyball iyi ryarushanwa rya Memorial Alphonse Rutsindura kubera mu majyepfo mubona bwa mbere muri gimnazi ya kaminuza y'u Rwanda icyo gihe namubonye hace y'ijoro kabisa ya volleyball nduva ariyo match ya mbere nocturne y'ijoro nari nshoboye kureba gukurikira ariko icyo nari nkomojeho bwaracyeye mu gitondo nka saa mbiri tuvuye kurya umugati twabitaga igisheshe kubera umurengo wo mu iseminari baduhaga buri kintu cyose tuvuye kurya igisheshe kitari ikiye cy'amaseriko ubwo ngubwo tubona namaze kwakira ko ari cyo mwariye tubona kavese ifite umusimbura umwe ikubise baratubwira ngo kavese itikuye ari aperi ni he yari kubise ikipe niba atari kaminuza ni ako ni kaminuza y'u Rwanda tu niyo bari kaminuza hariya kandi kuko twari tuje gufana twe twafanaga kaminuza icyo gihe ko twitwari yihuzaga buryo abantu bana bo muri secondaire hari ingengasire kanyite gutyo yo gufana ngo par intellectuel ko ntago afana kavese ngo barango ntibize
niko ngo twabafataga muri yo context ngo twe turafana intiti ngo zo muri kaminuza twasanze kavese iri kuzinywa nkunywa amazi Teofile arimo abakubita ibiro Teofile ajarisho bari bafite mu tipe waborokaga witwaga zikonke n'utwitwa bayingana nta mupira wahitaga bakagira umupasseur ureshya na voisine bitaga Isibo Cassius yashingaga ibipira ahubwo mbere bagazirano cyane avarize intoki zirafata yarabishoboraga Cassius arukonoza agahera kabaga gahinyuka agapasa n'intoki eshatu Isibo Cassius umupira akawukoraho gusa kwari kuwukoraho yakoragaho yarafite inkuba kanda konyera munsi kwaganda wikengurukiye Jalik uramubara bagiye kwemaze ejo bundi muri volley ministeri kabitambika akawukubita Teofile we aho hose yaragukubitaga ariko bakagira n'araryohewe pe bagagira umutara mu bitaga uyu nguyu utoze ikipe yihera Masumbuko umuri imbere wakinishaga ibirenge n'undi yakinaga mu football muri Mukura ari rutayizamu bakinye umupira twe tubikomeje kuno mugabo ntabeshye atari byo maranga mutima yego na kipe nka gisagara igende igira abakinyi n'abakinyi nabandi za Pertoz bona za Rege nta mukinyi muri uru Rwanda wabaye uri ku rwego rwa Teofile mubona bonye pe abantu baba barabonye vore kuva kera muze kunyunganira kuko na Pierre bifite bakumuyange ifite ba Majimaji ura musirikare ifite Passer Michel wari wa mbere no mu gihugu nubwo twavuga isibo ariko Passer Michel yari ari kwemera nuko kwavuga ngo kuva Rwanda rwabo nta mu Passer abahomeze nka Michel twagiye tubona bano ba uno mugabo wo kwa Haswa Robert uyu nguyu Robert ndabikunze muri rege twagiye tubona ba Passer bamo ba Manzi Charles twabonye bakanga bo Benjamin twabonye ba Passer benshi ariko naba mutabazi ariko nta muntu uragera ku rwego rwa Michel ahubwo navuga kuri Dr. Ryambabaje icyo gihe cyane muri Blue Tigers ubonye njye namubonye muri kaminuza ari wakinye kuko na Kristo yaje gukina none yazenguka agiye kwataka yazengukaga ikibuga cyose akazenguruka ikibuga cyose bati araje bati nkubiraje bagashyira 3 metre akaza ari mu kirere akagera kuri Teofile aturutse mu metre nka zingahe Teofile agize anniversaire rero Imana ikomeze muhe kuramba no kuramuka yaraturyohereje pe atari byo ndi byaba bagore na za modoka Teofile yakubitaga umupira ukurira ngibyo rero yagize anniversaire yavukiyemo na Ishimwe Divine n'Ingabire Allen n'umutoni wa Isabella na Chantal Muringa na La Hope Migambi ni Siteteri umutipe twarabanye muri Siteteri muri Kiste Arsenal ubwo baba mu gihugu cy'u Faransa ma oze ji abitinyutse ate yes abone babonye nese cyane niwe nari mfite kabahizi Joseph na babonye na Musafiri wa Cliff na Harerimana Anisetti nitwa Valence Tuyisenga na Joseph niwo mwungeri niyo mwungeri n'Ishimwe Gadi na Shema Salim na Tuyishime Josiane abo bose bavukiye rimwe n'uwitwa nde Paula Radcliffe mwongereza akazi yamaze imyaka n'imyaniko ari we number 1 muri jya mu bijyanye na marathon ntago z'umwongereza akazi wari ufite marathon abanyakinya barakandiho byaranze umuhigo amasaha 2:15 Paula Radcliffe ariko baje kumukura abanyakenya bateye ubwoba ubu ngubu bamaze kuba bangahe bagenda bamupangurura Paula Radcliffe mwongereza akazi uko ko zizira umuzungu kazi ukora ibintu nk'ibyo yavukiyeho bita Dovenam mu Bwongereza uyu munsi icyo genyo twabashyiriremo twari twanagikoze giteguye neza tuzagishyiramo technically byakunze n'iki witwa Manny Pacquiao muteramakofi ubu arashaka no kwemeza kuba perezida wa Philippines Manny Pacquiao yakoreye amafaranga n'andi y'ubuntu yavukiye bita Kibawe koreye amafaranga Bukidnon muri Philippines sinzibagirwa intambara ye na n'uriya mugabo w'umunyamerika naraye nicaye ngo ndi ushaka kuza kubirera Martin Odegaard yavutse 1988 n'umwe mu bakinnyi ba Arsenal umuntu yarambaje tesa Arsenal gukina umupira mwiza urawemera ni umupira mwiza ariko hariho abamaze ayerema ziri strong ubundi nta mukinnyi baba ni wa mupira wayo wa zamani uraho umutipe arabizi cyane Martin ku munsi nk'uyu Demir Kenze Jose Mourinho bamwirukanye mu ikipe ya Chelsea abantu bose bifata mu maso bati aragiye baratinyutse uramwirukanye cyagiye bamwirukana n'abafana bagakomeza kumujya inyuma ari ku munsi nk'uyu 17 bamugambaniye ba Eden Nazari n'ibyo byaranze siporo ndumva twakwihuta tudatinze mu makoni anako tushimira abafatanyabikorwa bacu ni benshi cyane turabashimira nanjye ndashaka kuziga ku iby'abazungu
Hawa mundi wa mwati jendo muzungu uzi ibi tuwa kozi gare ukuri deje uya chane Isinga n'umuzi ko yumwesheje kuri imwe muri station za injeni uhere ku 5000 gusa nawe winjira mu banyamahirwe ibaze 5000 ukaba watsindira moto cyangwa imodoka buri munsi uyu modoka wenda kiza wari giye mbonyamukuru ariko imodoka izava muri baba ndi batomboraga ibyo bihembo bya buri munsi karite yo guhahiraho televiziyo moto smartphone n'ibya buri munsi ushaka kunywesha rimwe ugatombora imodoka station za injeni aho ziherereye hose mu gihugu nyarukirayo ya ikibanza burya ni ikibanza niyo mpamvu societe KTN Rwanda yazanye ku isoko ibanza ijana 40 hari mu murenge wa Rusororo ahantu heza cyane kuri promotion kubera kurenye n'igice miliyoni bya ibanza biri mu kategori ya R1 kibanza ni ikibanza cyane mu bahamagara ahubwo mu bitanguranwe 0781 314 14 duhere ku ihe nkuru se kuri championa duhere Canisius Dore muri frigo fase. Twahera mu makipe. Uruzi ko buriya. Twahera muri no championa kuko hari match ikomeye ya Lyon na AS Kigali ko. AS Rayon Sports sinzi ko izapfa kuhikura nkurikije ko nabona na Dahari. Urebye abantu bari suspend barimo witwa Mukogotia Robert. Uyu yakubise ishoti ariya irutsiro n'ubu baracya ngo nizanguba ngo rutsiro ngo yereze kwirutsiro ngo zizirwa. Oya numugande. Wabaye inshuro zirenga 20 man of the match muri champion y'abaganda. Ibyo bintu byepfiri wanyu mu bireke. Ni ishoti ry'umuganda. Uwo muntu tuba tuvuga ko atoroshye abashaka kumureba mujye kumufana @.com murareba abantu bari suspend kuri Jurune ya 9 ariho witwa Robert Mukogotia. Ko numva ubyukanye ibikabyo. Mukogotia Robert. Ariko ikintu cyamubaye. Ubyukanye ibikabyo rwose. Ejo twari mu tubirebana na Fab. Federation yashyize urutonde. Rw'abantu bari suspendi atarimo ahubwo harimo ndarusanze warutsiro mukanya baba bikuyeho bagarura noneho arimo ndahita mvuga se ibi ni ibikikwere kirango narabikweretse sinabikweretse nakweretse list tuyirefreshinze mukanya tuze bamukuba bashyizeho Mukogotia Robert type kweri bakuyeho warutsiro nibaza se ni mistake yari baye nokwibeshya ku buryo Mukogotia Robert wamukura asimbura ndarusanze niba ari Jean Claude warutse aya mazina noneho nanahanaho naho ahandi abandi bo rwabuhiyeme Placide wa Pere utazagara kuri no June bakina na Marine Sadiki suri wa Bugesera ariko ko numva izakira Etoile de l'Est uyu munsi hari ara cyangwa nejo idafite turaza kubireba ariko ndumva ari today uyu munsi idafite Sadiki suri ariko nubundi kubagira Bugesera ntagaragaragaza ubusadiki suri bwe Sunga bagambe muri sports ego niwe Akayezu Jean Bosco Etenseri nawe nicyo kintu kinababaje by the way twoze tuvuga ibijyanye nabaraba basifuzi bahanwe bamwe bavuga bati ba rwose byari birenze ariko ikibabaje barabahanye bemeza ko batitwaye neza ariko consequence ingaruka z'ibyo bakoze kuko mu bintu uyu mu makarita mu Kongo cya narabajije azize harimo yo kujya kurekara igitego avuga ati cyari igitego cyari cyo noneho kubera wenda bashobora no kudahuza ku rurimi neza umwe akoresha nk'ikiganda n'ikinyarwanda cyangwa iki cyangwa na to burabaga ndari kunuvuga ku ito isa nk'itongana cyangwa se yarakaye kimwe n'abavandimwe be ahawe jone imukurikiranye itazatubakira na cyo ku munsi wese urumva ingaruka zo ziracyahari niyo mpamvu ngiyewe ntashobora kuzabumva bari abataro nagushobora kuzagira ute ntago zabumva ni kimwe na Bugesera na Etincelles muri ya makarita bahawe ya minota bongeragaho n'iki harimo benshi bahiso bigenderamo bahita buzuza amakarita barimo uwitwa Akayezu Jean Bosco wari munyamahanga witwa Foso Fabrice Raymond n'uwitwa Bizimungu Omari wari no muri lineup y'intoranwa za juru niheruka ya munani abo ngabo ntibahari kandi amakarita bari muri ya makarita 11 babonye cyagihe ejo bundi urumva ingaruka ko zikiza wabita Kaneza Agustin wa Gasogi ntaza kuba hari uyu munsi bikina na Gorille de Montagne yasubiye n'inyuma Sabimana Eric wa Police Zidane azaba hari bakira ikipe ntibuka Police Netensere urumva oya ntacyo byayitwara kuko urumva Netensere niyo yacitse amaguru niyo nkuru Sajati wareyo mwitwa Onana Leandre Esomba Willy nawe nawe hari ase ni Esomba cyangwa ni Esombe ndikureba kuri Felafa iriya Felafa
na Mukogotya Robert uyu ni nambabaje kusha yari rekwini wa mukinyi yari aje ari wa Kiyovu ruremesha araza mukora kuri hoteli amvuga ko ari umutozo wa Kiyovu amujyanye ku myitozo ntabwo mubizi yari kuri hoteli ikora nawe yinshini y'abashinwa bakorana hano yite gutya abwira ati ngwino tujye mu myitozo ndaraza mukwita muri cross country iminota 20 arigeze ihuye 20 cross country Mercedes Benz ako wagireka gukabya kokoreje aba 20 iminota 20 arigeze ihuye abo rya nabo bazakina kuri championnat tugiye kuri championnat tugiye kunozanoza rero turebe ibyayo kuko harimo matches zikomeye harimo nko ngo ari Kigali na Rayon ziratangira uyu munsi zikina kandi ndoze utubwira inkuru ngo ntago bazongera gusubira mu nzove ku ntuza niyo proposal bari bafite bikazagenda gute bitewe nuko se hari abantu babasangayo oya si icyo kibazo urumva hariya nubundi n'abatoza nabo ntago uretse n'abakinyi ntago baba bari comfortable ndetse n'abatoza nabo ntago baba babishaka mu rwengero ntago baba bumva se urumva ubundi hari ikintu reka tuvugishe kuri ukuri ya muhanda w'itaka winjirayo urumva utangira kuzuba ahantu baba zikuzengeramo ahantu baba ahubwo baranakomeye ahantu baba ni mu makontineri iyizuba ryatse ribacaniraho haba hari ubukonje nabwo bukabagera bikaba ari ibibazo kumva nyine ngo barahari nyine kugira ngo bazavuga bizagora ko fande ntazapfa kubyumva ritaya ariko harababayo hari abasanzwe babayo nka ntuza nka uno mutatu uno Steve Rumanga ndetse na ntuza n'uyu Sanogo ngo niho bibera abo niho baravuze bati zigungu niho basanzwe baje guha baje guha ngo bibere umwanya wo kujya mu gutanga rero baravuga baramo ngo byaranze we yibera muri hoteli erega nubundi nabandi ntawe ubaye ntano ubwo bagiyeyo mbere y'iminsi ibiri kugira ngo match be bagiye muri camp nubundi nabo nicyo ikintu cyambabaje this is ariko sibyo ko umukinyi nka Sanogo gina mugumana nubwo nta mupira mwisha azi ariko nkunda ubushake bwe buri umuntu ufite ubushake n'ishyaka na mugumana kurusha akanitanga mu kibuga nyina kaguha bike yarashoboye gukutunga abakinyi nkarega burya gusatire style ebyiri hari utsinda n'undi ufasha abandi gutsinda twebwe rero nta kubera abatoza bacu ntibaribona ko nkuri yagufasha gutsinda twebwe tubona n'abakinyi bajiru hari bajiru hari baraza akabahagama ba Jankeri uziko yari mekanike cyane ariko ukabona aritanga aritanga Nari nagize ngo nibenda kuri wenda bahari abafana bajyayo usibye kushize bari bahaguye namenye ibyabaye kuri ba Patrick na Gacinya se kandi yarabishe umuntu twa Gacinya ngo bamwirukankanye n'ikibano bari bona mukozi cyo tari warabitubwiye se abyo waruze oya ibyo bintu bimaze igihe n'isengero kuko nabimenye nyuma ya match nanjye nyuma Naharaniho nahise ntinyira uwitwa Ritayadi. Ntabwo mwemye ko byagenze. Nuko ngo bari abatipe Gacinya avuga ko ya azi uburyo yategura match ya APR. Noneho ubwo ngubwo akorana na Patrick akuriye komisiyo y'ibiki muri Rayon kweri. Ariko ari komisiyo yakuriye ntabwo ari muri komite komite ariko hari amakomisiyo burya ashamikiye kuri inyuma ya komite. Nese hari ni Patrick we. Hari ka Patrick Hoze ari umubitsi ku bwa Gacinya ntawe wibuka noneho hari ukuntu yari yarajyanyeho na perezida wa Reyo Ritaya Duwayezu bajyayo abantu bahakora kuri inuze babona ko bari kumwe nawe akababwira ati jyemba muri komite urumva nta kibazo ari kumwe na perezida bukeye rero ajyana na Gacinya kugira ngo ajye guhuka kumutiva abakinnyi muri Reyo Unity Technique muri mvariyo ni tekinike yo gutegura umukino none ikintu cyatunguranye no kwibaza yabwiwe n'iki Gacinya na Patrick babwiwe n'iki kuri ino tekinike irimo yariyo ko nta abakinnyi bari bamaze iminsi ibiri babambuye telefone communication uko yagenze nta wamenye ikintu byagenze umva ni harimo urwo rujijo ariko Ritadi bakakubwira ko ari umuntu udakina no mu buzima bwe buriya n'aba bavuwazina birirwa bavuga ngo ni biramureba hari igihe muzahura akukosora ariko se biramureba ibyo ngibyo uvuze ko abakinnyi bamaze iminsi baba bamuye telefone ngo naba bande Yusefu cyagiye kuri ntuze si imbere y'uko umukino uba kuri nyi cyagiye kuri match ya APR ya foto twerezaga ari kuri live Instagram hari ryari yari imbere y'iminsi ingahe ko match ariko icyo nkubwira cyo nuko bari barazibambuye na communication yari ihari noneho icyakurikiyeho ubwo Gacinya genekeza ubwo ikibazo cyari kuza kuri Masudi kurusha Masudi ni ukoresha Rayon Technique
kucyemereye abantu batari muri komite kugira ngo binjiremo ariko uko nabyumvishe ngo niwagacinya yari yabisabye ntabwo yari yabisabye aza kubisaba ntabwo bari kuzana ndembo rero ukuntu byagenze uya kugira ngo abantu ukuntu byagenze siriyasi ntabwo rukubiye uyu nyine reka mbabwire nuko ngo retired yarabimenye amenye ko hari abantu bari muri Renew Technique aza yizira modoka za Vewe itagenda mo ziranyanyagira mu minota itarenze 10 yarahageze batari byandi nababwiraga byo kukanga wenda ngo guve ngo kuri skantira geze ihuye ngo iminota oya mu minota nk'icumi inama itangiye yarahasesekaye abarebera mu idirishya ryaho bayikoreraga yarafi afite company ya security yari yahamagaye isoresore nk'eshatu arababwiye ati isoresore nyine muri tayari dukora akazi ati yego bamuhana we ndemboye ahita bahamagara Patrick Gacinya umbitse mu ngo nawe aravuga ngo njye guhimba sindi sinshobora guhimba sindi umunyamakuru sinzi icyo baganiriye aho ariko bamaze iminota 30 baganira anayifite ariko atayijugunye ntabwo yabakubise atagira umuntu kubira ngo yarabakubise ntabwo nigeze bakubita gusa yababwiye ko bazamwitaba kuri ofisi bamaze kubwira ngo bazamwitabe icyo cyabayemo aho kumwitaba babwiye Prosper ati kwabaye mu gisirikare Prosper ugiye kuganira na retired usabira imbabazi kuko tujye yadutsinze uko bayi mu gisirikare ntabwo bamutumyeho umusivili baravuze ati genda niwe ushobora kunegosiya udufashe ntituzitabe kuri ofisi tuko yaduhitana ariko ni ukuvuga ngo icyo ntaramenya ni ikintu baganiye kuva bamaze iminota 30 ibaze umuntu w'umugabo uri kuganiza abandi ariko afite ndembo anayibatunga ababwira gutya ibyo bavuga ariko ayiberekana bahise bagira ikika nyine sinzi uko byagenze ariko kuko baravuga bati Gacinya azi uburyo ibyo yabwira abakinnyi bakaba batsinda peri byoroshye nubwo ngo kuna mitana arangiye muri Macye Sport yaje kuri match yayitsinzwe bana byemeye ko batsinzwe muri match ya peri serious kuko inama ntiyari irangiye motivation ntibazibonye urumva umukinnyi wabonye uwahoze ari umuyobozi ari matungwa ndembo ashaka kukubitwa ariko bayigarura mu iminota 30 baje bacitse intege yabonye bari gutunga uwahoze n'umuyobozi gusa nabwo yari yakubise n'umukinnyi ati nanjye ndabona bazamwitaho ariko niyo nayijugunye burya kugana n'umugabo mugenzi wawe afite abana beza ushobora kuza ukanga akakwihorera nawe ugacyura zero mu kibuga Rayon Sports navuga ko uburyo ibayeho muri ino minsi ni nka kwa kundi umugabo asigira umugore amafaranga yo kugura ibishyimbo akaza amuhaza inyama mu by'ukuri ikintu nshaka kuvuga ni iki ibintu byose ibyo bafite byose ibyo barimo barasabwa byinshi kuruta ibyo batanga ntanjye ndumva ntabyumva neza oya urimo avuga ngo ntabwo urimo kubyumva neza ahubwo icyo ndi kwibaza Gacinya koko akunda ikipe arese kugenda ritaya adatagwa uburenganzira ariko Regis wenda kuko yaza kuyabuhaye wari uvuze ngo yabi yabisabye yaza kuyabusabye ntabwo ritaya yari kuza ngewe ikintu nshaka kuvuga mu by'ukuri Gacinya iyo umuntu ayifite ahantu hose Gacinya ntabwo afata bitewe n'uburyo ngira ngo bari abagabo bayoboye Rayon Sports babanye na komite ntabwo ari guhamagara Rayon Sports ntabwo ari guhamagara perezida Jean Fidèle banza nyine wumve amakuru namenye nuko hari umuntu umwe wo muri komite yahamagaye ntaramenya ngo ninde umwe mu ba vice perezida niba ari Kayisire niba ari wa wundi wundi sindamenya ngo yakongwa hamagaye umwe mu ba vice perezida arabimubwira ambwira ati none ubitubwirire perezida yuko abakinnyi bamusabye cyangwa se umutoza yamusabye ko nazaza kuganiriza abakinnyi undi rero niba atarabibwiye retired undi niwe wamubwira ati go ahead ariko nasubijwe muri make urumva niba arabimubwiye undi akamuha go ahead yo kujya kuganiriza abakinnyi undi yari kurota ko atabibwiye perezida ahubwo Patrick nabona bamwirukana muri iyo komisiyo nayo kuko niwe watanda kuko niwe bari bazi kuri gate ariko ubundi mu by'ukuri icyo bita Renew Technique kiri sacré nubwo ngo kirubaho n'umutoza n'abakinnyi uyu ariko n'undi yaza ntaga se niki nese ako ubuse nako twe tubona aba fans bo muri APR bicaje abakinnyi bagiye kubaganira urugero ariko ubone ntago bigize oya iragira nese rega nta nibintu bibiri ubundi se technique yawe yo muri Real Madrid ntuze kuyizana muri Real Technique nyine ni muri cyangwa muri Kiyovu muri Kiyovu nabibi yaza kata muri Real cyane ubundi reka kubwira ari byo umutoza ntacyo wamubaza ahubwo se medi urajya se niba ushaka wazo kaba ari watanga konsensus kuri ikipe yatsi no ariko none ntago ari mu kabari fab ntago ari mu kabari haza buri mwese ubone umutoza ashaka kuguhamagara ariko kuba guhamagaye ntabwo bikugarantisa guhituze hari ahantu ugomba kunyura deje sibyo twavuga ejo bwo tuvuga tuti nagize ikika ngo ndavuga ngo ko turi kuvuga ngo abo bantu babaye muri reyo bagaruke
mugenzi wanyu yaba yatunzwe ndembo ntiyakubiswe pe abantu bazavuga ngo yakubiswe kuzaba kubeshyera ibyo yamukubise ariko yari standby yo baza kutagira profile yo batagira profile bango bacishe make ibari gukubitwa kuko ari n'abantu muri security kandi bahambaye batayari gukosora abantu ku buryo nozavu ikamugani azasanga ubukomi bw'umugani buziritse ku nzamuye amaboko ukuri oya bari Patrick yari gukubitwa ariko n'ubuzima zikimurya ariko icyo cyabayeho kindi amaze kuba libera yarabwiye ati mbabure kandi muzanyitabe barirutse bivuga ko gacinya tegeye mu gasata nanje na sinafata moto nuko irukanyisha namaguru n'ubundi bambutse amara cyagishaho ariko uziko ari byo babaguye hakurya babaguye wajya yarangije vuye ntayo yari yaze ntayo yari yaze urumva wajya kwatsa imodoka yaje mu ya Patrick yari ariko ni hahandi ibyo byose uvuga indembo iki ikibuga kirivugira nyine icyo ndi kuvuga niko ni kimwe urumva icyo kimenyetso ubwacyo zo ndembo se ni kimenyetso cyereka ni kimwe mu bimenyetso bya Noritan Nyamirambo Padoroturu ihari byavuba mu mubanire y'aba bantu buryo umuntu ayoboye ikipe tutitenguye abafotifu yabari mu makosa ariko ari dogere y'icyubahiro agombwa tutite ku makosa y'abakozi siko bimeze uko ngo rero kumutunga indembo ni kimwe ariko icyo ni ikindi nta nubwo dushyigikiye ko niba rifite uko abayiyoboye uyu munsi undi nawaza akajyamo uko abishaka mu bintu rero yagiye iregwa harimo akajagari gukorera mu kajagari cyangwa se kudakorera ku murongo uko babivuganye aho rero gusa amakuru twamenye nuko bashobora kutazakubitwa cyangwa se niba no kuri office bashobora kutazajyayo ko Prosperi yabasabiye imbabazi ariko icyo navugaga urumva biracyagoye niba umuntu agacinya umukanze gutyo guseriko imbere y'abakinnyi no kuvuga ngo byababaje abakinnyi ku buryo n'uyu nguyu uyubona reka mu n'iryo shyamba bagenda bavuga mu bintu abantu byabaje harimo kapiteni wa Rayon Sports bivuga ngo buriya hari abantu bari muri rebe badahari ntabwo byabura uyu nguyu Kevin byaramubabaje aravuga ati gacinya uburyo yayoboyemo reyo ubutwamubashe ntabwo namusuhuze n'undi ni hahandi ntabwo ari uwo gukusuzugurwa imbere yanjye gusa ariko ngiye ku bwanjye Kevin nubwo ari kapiteni ariko ni kapiteni mubi ikipe Rayon Sports yagize mubi paraporo w'umuswa muvuge nyine mubuhe buryo ubu kapiteni nyine karakteri yo kuba yafashe ikipe kuba yatsinda gute se ikipe kapiteni gute se ibyo n'ahantu bitaba ikipe se hari ikipe idatsindwa kapiteni arimo kuvuga ngo zose zihari n'izimana ikipe n'imwe waho yajya mu kibuga kapiteni adahari kandi match yose irangira ikipe imwe itsinze indi itsinzwe ibyo ntawe biba bikureba uba ugomba gukora kuko ni akazi uzajya ahandi icyo nashaka kuvuga rero kuba abakinnyi ntago ibyo bajya babireba ngo turavuga tuti yahoze abivuga uko muri iyo yiruka uri umuyobozi aziza abakinnyi ntago uko buri muntu wese yakumva yajya muri iyo technique cyangwa se ahantu ugomba kubisa urenganze ukagenda ari ibintu bigize oya twe turashaka kumubiri bwa ko oya aho ngaho ibyo ni ibyo reka kare nta muntu wavuze ko yababajwe nuko Masudi yahamagaye uniform uyu munsi tuvugana ku mpamvu zimwe cyangwa izindi ni ibintu bisanzwe kandi ibyo ni bisanzwe ariko rero ntabwo aza gukinira ntuze nose uzakinira gacinya oya ntago ari ibyo yavuze ko ari kapiteni w'Amavubi niwe mwiza ego rano ni muyindi angle nyine oya ni kibazo cya forme nibyagaragaza ku kimwe cyo nahantu bihuriye no kumunari adafite umuntu yabaye mubi kuba kapiteni wa ekipe birenze kuba birenze nabyita ubwa bushobozi bwo mu kibuga ubwo ugaragaza ukina ugira kuko nyine kuba reka mbamwe urugero ikintu cya mbere huko Kevin wanamushimira nonese ibyo niko byabaye ntibyahishwe eh ngo ahubwo ni umuhanga ni kumwe mu kapiteni beza ari mu bibazo rutanga ari kapiteni ariko niwe muntu wa mbere werekanaga ibibaye birangira agiye kubwa sadate wabibonye ariko uyu nguyu ni ibibazo bihari ariko bikagumaho bikazaza nyuma ntacyo uravuze ngo nagaruka nk'ibi bintu iyo biza kuvuga match igiye gutanga mbere ya match ari kubureba hano uko bigenda ubundi ugomba kuba iki ni ukuvuga ngo ngiye ngo kanaka ngo kwango yaje ngo bamwirukanye ngo nabo oya ntagaruka yabivuze na Kevin ntago yababajwe n'uko umuntu yaje aravuze ati yabonye ibintu bibaye abona nagari ibintu ariko ubungubu umwana abonye isena nyina barimo barwana bigenda gute no kwishuzi ko bishobora kumunanira kandi yari umuhanga none se ubundi siko bigenda ariko se ubonye umwarimu yabashe kumubwira akamuganiriza umuyobozi w'ibihe byose ba Lyon atunzwe ndembo yagiye gukubitwa barayibangura bakayisubiza ni ibintu bitabura umuntu wese kubabazwa ntabwo wajya gukina aho yayitungiwe ntabwo yari agomba kuyitungirwa
Nicyo wenda nicyo kibazo. Aho yitungiye ntabwo nabagomba kwitungira. Nawe nibyo yavuze, yavuze ati yavuze ngo ntabwo byari byiza ko ibyo bintu bajya hari ahantu. Ushaka no kubareka bakirangiza niyo akabakonvoka. Aba bari bonye no kurandiko. Na Masudu bwe nawe yagira amakosa. Ase gute nibyo. Impamvu njewe Masudi ntabwo yakwemera gukora ikintu cyose president wataye umukino. Ninde wavuze se ko Masudi yabikoze baratabizi. President yarabikubwiye. Reka nabikubwiye. Reji, banza umve gatoye. Banza umve gatoye. Nibwo tutarasobanuke. Reji, banza umve gatoye. Impamvu Masudi njewe ntarimo kumubara hikoze. Masudi uyu munsi yarahamagaye. Ahamagaye Regis. Sibyo? Ati Regis muramira urabizi gutya na gutya gutya na gutya ndagusaba uzunganiriza abakinnyi. Sibyo? Ku ruhande rumwe Regis nawe urabizi ntago nakitumbukiza ngo ngende gutyo gusa kandi gakita gutyo abantu bagizwe ingaruka n'ibintu no Regis nawe uravuga uti atari ko buriya nubwo Rayon Sports yawe na Voisine na Fabrice Fabrice ntago tuvugana cyane reka mvugishe Voisine nawe n'umuyobozi ahamagaye Voisine Voisine akavuga ati okay ndabigira president ntacyo zazuganiriza abakinnyi n'umutoza bakabimubwira n'ese ubwo aho hantu umutoza afite iriye koza nikosa ndumva yayikuye he reka nzengumbereje kanizyo vice president kanizyo mu bantu kanizyo ndakumva icyo nashaka kuza kuvuga nk'ubu ngo uhamagaye Muhayome Claude ukangwiye ati ndashaka kugutuye muri studio Claude ni warukoze azabanza ikintu cyambe azabanza kukubwira azakubwira ati ibintu byarahindutse reka mbanze nake go ahead kwa president ibyo ntabwo nza kukubeshya ye no kuvuga ngo naho ngaho rero kuvuga ngo kanaka no kuvuga ngo umuyobozi no umuyobozi bazi inzego banyuramo naho bakurusha akagwa go ahead nkeka ko rero iyo rene yo technique niba ari kuganiriza abakinnyi byangwa kuba byanakorwa na mbere kuko hari iminsi icyo gihe Claude akubwiye ngo ngiye kubisaba pisi rene yo technique ikaba nta kindi Fabrice Genzi ko kwakundi imyitozo birangiye ni mugoroba aho turimo kujya kuri sije zitarizo twitwa ibyabaye feza naho turi kureba uburyo byakozwe mu byari bikwiye nje ku ruhande rumwe dukomye urusyo ningasire dukomye urusyo ningasire kuganiriza abakinnyi president w'ikipa atari sho ko president bihaye umugisha oya icyo ni kimwe ese president yagombaga kuba yumvise amakosa aba yagombaga kuzana indembo kuri mugenzi we kuko urumva mukuze no kuvuga ngo ushaka ko byari uburakari ko ntazi icyo gacinya wende ari mavuga ntabwo abizi ntazi cyari mu kimugenzi ese noneho iyo aza gusanga ari nk'umwenda nk'umuntu waje wundi ari kumwe n'undi wundi mu ikipe bahanganye byari bugende gute so kumuha karibu se tuvuge wende tuvuge wende rero niba kosora gye nkange no kumuha yari kumuha karibu kaza kamenya buri kimwe cyose ku ruhande rumwe ikosa rimwe navuga gashinya yakoze no kwizera uwo yatumye yagombaga kumekinga shuwa nawe yagombaga kumekinga shuwa uwo yatumye nawe ntabwo nemera ko yari uwo yatumye ahubwo yagendeye kuri politike oya none se asanzwe ahinjira kanizi kwebaye president ariko none cyatumye badakubitwa bombi none aho ngarukira kanizi yusi indembo yari ihari bahagaze aho ngo yabahagaritse ni bari bwiruke oya gacinya yaravugishije iri pareke kandi bose urumva ko yabahagaritse aho ni Patrick ari gacinya bahagarara aho bagenyura tirenga 100 muri ko nyibutsa ku ishuri uvuga ngo gacinya bavuze bisobanuye ko bavuga ati twabwiye kanaka ngo abatubwiye gacinya yaravunyishije nicyo kintu kiyemeza ko cyatumye yaza kuba yagezeyo atavunyishije wa mugani wawe ukubitwa kuri president Jean Fidèle kuko cyari kimuzanye no kuba kubita kuri president ko imodoka Jean Fidèle ntago imodoka yinjizanyemo yisize harya hirya iyo ngiyo kubera umucinya yari afite yereme yavamo aza niyiruka are umuntu yari amuhamagaye ambwira ati nyakuba president tabari ikipe barayishimuse kuko amuhamagaye ari umusecurity wa umusecurity niwe amuhamagaye ambwira ati tabari ikipe barayishimuse sinzi umusecurity niwe muri societe ye iriya company ye niye yewe ariko umwe amuhamagaye avuga ati ariko Jean Fidèle nawe rwose ikosa nawe mubaraho ntaryo nka president rirahari rimwe se ntabwo uza kwirukana umugabo mugenzi wawe n'inkoni umuntu mukuru mu buryo bumwe cyangwa ubundi simvuze mu myaka cyangwa iki
icyubahiro arakigombwa yaba ari mukuri cyangwa atari mukuri atari mukuri umunsi ntabwo wabona so ari kunyara ku muhanda ngo mutuke ubwo amubwira uti nyakubaha papa ibintu koze ntago ari byo cyane ushobora kumubwira ati buzi ko ariko kuzana inkoni basigaye banafunga umuntu wanazana amapingo ahubwo ntego oya nuko ngo umuntu mukuru ari icyubahiro tumugomba yaba ari mukuri cyangwa atari ariko niko sari umwana usanzwe kwanyara niba icyubahiro reka nze nkubwire ukagira uko bigarura no kuvuga ngo wari umwana ushobora kumubwira ati muri icyubahiro kubita umukuru amatwi n'icyo cyubahiro urakihesha nyine ndoya ukihesha nibimwe nibyo ariko kugihabwa ni iki kugihabwa uyu munsi kuba niyubashye uzagihabwa utakihesheje uzajya gutakihesheje oya icyane oya forumire de politesse warayize kuko n'uko abantu bubaha ubu ngo abantu basanze ahantu cyangwa ugize gute ngiye cyo nashaka kuza kuganishaho ngaho ni ukuvuga ngo bacenya yaba ari mukuru atari mukuri hari icyubahiro agombwa kuko n'uko uvuga ngo uriya perezida w'ibihe byose kwanza ndi kumwe na makazi cike n'ubivuze iby'ibihe byose n'umuntu nge nabivuze ndanabisubiramo sibyishimo yatanze haruguru n'abandi barabitanze atagira kuri yavuga n'abandi ni mwavuga nabo ndavivuga yabaye perezida n'ukuvuga ngo yagane na perezida no ni prezida nese baraganira na prezida baraganira ni nkoni se umwanya uko uko muganira baraganira ni nkoni ngo wowe wajya kuganira n'umuntu ufite inkoni wa mungani yewe cyane yabaze kutagaragara mbi umuntu muri izo zigizaje yo tagaragara mo ndembe ko Cote d'Ivoire Robert Gaye baje bavuye muri Kanabuga mujye hara muntu uze akabafunga ntabwo yakinyaga iburayi nyine ati mugende icyo neza ni kimwe umugabo hari yakoze amakosa urumva nawavuze general perezida mugenzi wawe urumva nibyo yakoze kwanza ntago urabikora kubera consequence ntabwo ari kubera ibizaba nawe ashaka kubera haba consequence hari ntabwo ingaruka zari bwawe ngo ubone ko ibyo bakoze bitari niba wumva abantu bari bavuye muri mode y'umukino ariho bari biteguye ugasanga abafana ngo batangiye guhangayika avuga ati ikipe yatsinzwe gute bimeze gute na gute kandi abakinnyi bavuye muri mudu mbere y'umukino basinzwe mbere y'umukino ubwo siwumva kuko abantu bagiye gukubitwa zagaragaye mbere y'umukino se ndetse ninde waziteje ninde waziteje ninde waziteje ntuwagiyeyo nyine nose zahereye hehe nyine bitewe n'uburemere ngiye ku giti cyanjye bitewe n'uburemere match yari ifite perezida yashoboraga no kuba yaza akanamwegera gahoro bikarangira cyangwa se akanamubwira akabaganiriza cyangwa se akanabareka yakuba na disikuru bikarangira ibindi bikazasobanuka nyuma wibuke ko wa Yezu yabaye umusirikare utari noroshye utari umusirikare mutoya kapiteni kandi mu gisirikare ntabwo nakibayemo ariko hari ibyo ndeba no muri za filimi n'ibyo numva urumva ni ukuvuga ngo mu gisirikare ni oda no kubaye inzego ntabwo wemerewe kurenga urwego iyo ugize baguhana abandi bareba cyane ubura niyo context yabikozemo abantu banabyumva nge niyo mpamvu ntigeze sinemeje ngo ritayadi yari mu makosa hari ibyo turi kuvuga ngo muri logique ngo uko nge mbyumva ariko umuntu nawe wakubaye hari byo byita subalterne umuntu wakukoreshwa ngo kugiye muri hejuru kandi bitakagombye muri situation yihari ubwo ngubwo nawe abagusuzuguje mu ruhame ibyo bita gusapa l'autorité ubwo birangira nawe umukosoreye en public niko bigenda umuntu akora ikosa agakubitwa inkoni bareba akavuga ati ni inkoni 20 akazirya imbere y'abagenzi be ngewe ni hahandi hanjye gusa dushimira leta ya diko atabadishye kuko yari afite ubushobozi n'abataramo bari aho ngaho bari stand by ko hagize n'uwiruka yiteguye ariko ntiyabakubise pe atazagira umuntu umubeshyera oya kubakubita ntawe yakubise ariko urumva we ngo urumva iminota yose bari zibatandukanye ni umuntu kandi avuga yibatunga mu jisho ni umuntu aravuga yiturunaga ariko n'ahatayiturunaga ni umuntu ariko hari unamutinyi uriya hantu yanakosora n'abantu kuri Tom wari uhari kuri Tom Transfers nari mpari bamubaza ikibazo akagisubiza yarangiza yagera ku modoka agahita avuga ati ariko ati hari n'ibiba bitabyumva mu gihe cya none uburyo perezida atagusinya ibintu bipfuye nka biriya kuri ya modoka yanuze amaze gusobanura uburyo akagera akavuze gutya imodoka gutya ikagaruka ikagera gutya umujinya uyituza si ukuntu yahise ahinduka ahindura izi sura tugira ngo siwe twari turi kumwe kandi ubundi ubona wabona ari padiri ariko yahise ahinduka intare tureba kugira ngo se aravuga ati ntibibaho nta muntu w'ubwenge kuri iki gihe usinya ibyo bintu abantu bose turakangana turavuga tuti muvunyi n'ukuntu tumwubaha amuvuze kuri ariko ikigaragara cyo ntibyoroshye karagaciyemo ntabwo twari twaje hano guca urubanza ngo tumenye ngo uyu ari mukuri mbibutse ko ibyo byose
byarabaye mu buceye bagutsindira Nyamirambo kugira ngo abantu bamenye ibyabaye nabo bikure mu kuri nibakuru kuko n'ubundi itangaza makuru ntabwo duca imanza ubushoboye kuba ufite facti wazigenda ruko bati ibi bintu nuko byakagombye kugenda ariko aho twavuze mu rwego rwo kwerekumvikanisha ukuntu byagenze filimi ko yagenze kuko ntitwari duhari mu byukuri ngo tumenye ibyo baganiriye nyirize nayo tuza kugira context answer y'ibyo baganiriye numva ngo umuntu wakubwa uzu kuri ibyo baganiriye ni retired ni batatu gusa ni Patrick na Gacinya bonyine gusa hari bimenyetso by'ibihariye ushaka kubona umuntu abantu baganiriye ukundu ukabona wenda arikirije cyangwa sacishije make ukabona intuza ariko uburyo baganiriye bikarangira bihuse kandi nabo bereka gutya bakihuta koko babavaho ngaho birukanka cyangwa ntago birutse ko mutere ko bashinguye vuba vuba ni imodoka bakazisi oya ntazo basize Patrick yari kiye ko kandi wari wazanye iyo Gacinya muri wari wamuzanye Gacinya tsinzaho yari ukansa ariko kutiruka ko mutere ko yihuta nyine bavaho ngaho urumva uvuga ati atanayinkubita mu mugongo Eko no mara igu kubiturenga. Uri muri ngo no kugutitikura. Ngo ni yaye igufata hano mu bitugu. Ugeze expo ikibera ku mahoro. Uri inanura. Nigeze kwinjiramo. Oya ntumbere ko ayi. Oya amasaha ara amasaha bafungiraga. Za 2003. None yo da santa binginga ndavuga nti gutya na gutya baranga neza ko ninjira. N'ukuntu waganeho gatoya. Urabacunga. Chao batigaruka ndavuga nti ndanze nungira ko ari rango abona ndimo kugenda ninjira mu bantu naravuga ati ntabwo ndibuze kumufatisha sindi mu mushyikire yarayohereje oya mata yifite no mu rugo nahise nyibika nenyese indembe oya baragufu oya wazayifashe kwishyira police so wazayinije wazayifashe kwereka yifite mu rugo police ni jake zaze nyere oya ngo police yarayate uyu muntu simwiruka kandi nawe uzazaningwe mu mugi nka reka ingo yarayizanye byararangiye nana nijya kwiyicarira kuri Nyirangarama abasaza bari bantegereje twiganaga bitwa ba Gilbert na ba Janvier ubu bite ndembo iri mu rugo yari yayirekuye kuruva ahubwo agomba guhanwa agomba kuba yarabajijwe aho yayisize ngibyo ngo byakaragaciyemo ndakubonye n'umbonye ingo yarayizanye uyu nguyu dushimira igihozo supermarket ba mbere muri iki gihugu supermarket ifite ibikoresho byose wakenera nibo ni isoko murindira nimugorana impanyuze bashyizeho n'imitako ya noheri n'ubunane biramyasa bimyasa myasa nahanyuze nimugoroba ku gihozo marembo yakiye ariko harimo za frigo n'amakonjerateri zijyanye n'igihe kagira na za blender rero za zikora ji na ji za makoko tushaka gushyiramo imbuto zinyuranye ubwa ibikatsu kwabyo ji ifite akarubini sokeramo bimeze neza cyane muzigure muzikoreshe nishya zigezweho ubundi hari imenyeri za zindi bigosaba kugenda bigoye shyiramo bisaba guhata kugira gute oya mashine zikora za pizza amashyiga ya oven ama blender nyine twa tuvuze amashyiga ya kijyambere n'ibyokezo n'ibindi byo byose mujye mu gihozo imbuto ibiryo byo mu bikopo inyama migati n'ibindi muri boulangerie na boucherie birimo nta kintu uri bure mu gihozo supermarket hari mu marembo ya kiye hagere ariko ufite n'ishami imuhanga n'irindi uvuye nyabugo gurenza ikinamba cya mbere Kigali Gas Trader nituhabona rwose urahibwira ara ku kinamba nabataramu nibutse abantu bakenera ubwishingizi ko mwajya mugana ubwo ari bwo bwose ikinyabiziga inzu umutungo aho ngaho muri Swatasi munsi ya gare yo mu mujyi hari kuri uwo muhanda wo hasi uri munsi ya gare tunasuzo bita Queen Justin se uramuzi Queen ntawuzi Queen Justin nawe ntawuzi uzi ba Queen nzi nzi ba Queen benshi cyane ubwo nafite ahantu ubwo izina naryibagiye ntiyarimbwiye usiga afite ahantu ahubwo se hariho ariko n'ibyo bice nanone urenze za nzove hari ahantu yakirira abantu tuzamubaza neza ariko ibintu bimeze fresh oya aho ngomba kujyayo basoma kantu queen hitwa ngo iki ahubwo wa wundi ni izina rirancitse unaturangire neza aho ngomba kujyayo ahubwo wa wundi ni ngo ni Cairo ni wa wundi ntago warayibonye queen kuko izina rya yose wa wundi nabonye se babarira tazaza ni ngwe mu uriya umwe wo muri Kenya ngo ni Cairo ngo ni karyo haryo mana yanjye namwe ubwoba twibutse izina umwe wo muri Kenya ni Cairo ni ari Cairo ngo ni Cairo ni Justin ibere muri Queen Justin ni Justin erega abantu bararutana ibyo bintu warubize Cairo nzamukura he Queen ko
turanye yitwa ngwiki araza ko hambira tu nge na none nshaka nimero ya Kario mhm ariko nzabajyana yo by the way muri no minsi aho hantu kwa kwindi yes yes ya tabona ribyo turaje mu yandi makuru kanya dushimira bakomere Pascal bonye yatweretse inama ya izaba ejo ya muri handball nitwafata karuko gato se tukaza tujya muri championa nyirizina cyane akaruko gato cyane si wa 9 bakinwe umunsi mikino itateje ndi tateje ubundi ndibiri ya uyu munsi rari mikino ikurikira hari match zo kubera hano rwose mu Bugesera hagati ya Bugesera na Etoile du Rest ku isaha y'isaha 9 saa 9 zuzuye rwose abanyabugesera mu muri kuryoherwa n'ikipe yanyu kumbe he ayo rwose mu rugo Rutonde Center Dubai Guest and Bar Oya Rutonde Center azi hano bitire Rutonde Rutonde ndahaze Dubai Guest aho hano ndararagiyeyo nubonde nta Queen wabyumvise ko bazinaza aho hano ndajayo oya Rutonde Rutonde Guest Dubai Guest and Bar Rutonde Center hara Rutonde warenze ndahaze rega hara wose ndahaze zanya byondo Aho ndajaye yes yeah. Iyo ni Bugesera na Etoile du Rest Bugesera kwikwiriye kubona aya manota Bugesera Etoile du Rest rero Bugesera idafite Sadiki Stress twavuga kiri mutsinda nange ndumva ari ikibazo iri mu rugo iri mu rugo ariko yakagombye iri mu rugo yakagombye ko ruca abana kuko no mukino ubona ku ikipe Etoile du Rest tayikanga ni ikipe rutse no gutsindirwa mu rugo iyi Etoile du Rest Etoile du Rest kuko narutsiro warutse Bugesera yari Sindi na peri atsindwe na peri biri kimwe na kigera. Nta yindi match bagiye se irubavu. Oya. Ni nyuma. Ni nyuma. Oya sha. Nyamara. Match irubavu. Sasa cyangwa birara nese? Match irubavu. Match iruka ni ya apeli na Bugesera. Match irubavu nuzatsinze. Bugesera singe se yabitandatu. Ni imbere. Ari imbere nyine hari imbere. Gayo ngo kuri. Nange ndumva kuri prediction ari uruca abantu gusa wenda ku ikipe ya Todes nuze wa musore wa Peter Zaba yagarutse si wa rutayizam umunyegana azaba yagarutse yambara nimero kabiri nushaka kumenya ibyo ari byo tezam wambara nimero kabiri mbara hari bazambara zuyitwa ko yivugiye arasani yaje zumba none sungo Sadiki Sule ni badahari ninde wundi wakwataka Soni Sadiki Sule ntuza abudi amubanzagamo cyane yabanzagamo yabanzagamo afite ibitego bitatu se ubwo mbaro yatsinze ibitego bitatu imwe afite ibitego byinshi ariko no mukino navuga ko kuri stade hari Bugesera ikipe ya Bugesera yihabwa amahirwe kuno mukino kuko kamarade ni ikipe ye biragoye kumva ko wayitega ni ikipe utakumva wenda yatungurana twayibonye tunga kwiki reka tubwizanye kuri uyu munsi Abudu adatsinze match Etoile du Rest kwenye Bugesera ni ya tubwizanye ukuri ni he yindi azavuga mu rugo hari ari mu rugo oya uyo ni uruca abana twikomereza ya nyuma rero iyo match ari ni yindi match na iraza kuba ku isaha 9 hagati ya Gasogi United na Gorilla Gorilla de Montagne Gasogi na Gorilla Gasogi nyamara kuko ku ikipe nka Gorilla nyuma yo kuzana Sogonya Cishi nk'umutoza nimushaka kuba byahinduka Sogonya Cishi nahoze muhikaze ndamubwira nti karibu ubwo ngubwo bigukomerane cyangwa nawe utwemeze ariko deja amahitamo ya Sogonya benshi babona ko byari urujijo Sogonya n'umutoza muri bandi bavuga ngo bari depasse bo mu minsi yashize wenda wagira ibyo akora nta wabimenya ariko twategereje tuti ikipe nka Gorilla amahitamo yihuse yagombye kuba ari uyu nguyu koko
no bari bafite ahubwo nkega ko rutagasogonya ahubwo igisigaye ni igisigaye no kugira muri kadri imyaka muri kadri umuntu uri all sirikuye umaze igihe hanze y'ubutoza uretse n'icyo gice uwo ngo ashaka kuba ashaka kuba anaruta sogonya ariko noneho we ari update nkiki navugaga hanyuma wende cyane wende navuga turi kuvuga ni sogonya muri za 2021 muri za resitade ariko ni sogonya nyuma wahanyanyeje bikagenda byanga byanga sakirehe tukabona birananiranye za gicumbi tukabona biranze gusa wenda hagatanga ikindi cyaza ku ikipe yagura no kumenya ese noneho wosogonya wawe waje yabahawe imfunguzo zose nk'umutoza ni kimwe n'umutoza wese waza cyangwa se ni kwa kuri tujye tubwizanya kuri sogonya kuri iki mukeneho no gutsinda ariko atari byo mupira ari hanze ikibuga tubizanye kuri bya bindi byo kuvuga ngo gazingo uburyo ngo yakora feye ngo yagira gute cyenge singe nca ku ruhande nicyo kintu niyo ntwaro bamubonye ni mugenzi kumuva muca ku ruhande ibintu muwuzi mwese mwese muzanye kuko aje kwa aplica system ya 3-5-2 agiye guhindura system ya triangle ya shani yakoreshwaga ya triangle none wenda azazana kibe ntegerere izo ngufu nizo mwitezeho akavuga ati wenda ni kuvuga ngo gorira ageze mu rwego rw'icyo bita desesperance yo kwiheba yo cyo kwiheba akavuga ngo icyasigaye cyakora zaba ari izo ntege zindi ku ruhande rumwe ntabwo gorira nitunayivuga abantu babyumve ntabwo ari gorira ifite abakinnyi babi ifite abakinnyi beza ahubwo bari bakeneye wa mutoza wa mugani wa mutoza uza sibyo none akabasha kubabyaza umusaruro atavangiwe nubuyobozi ko twumvishe ko Shani yanavuye kuri bench ngo ntaki ariko na muri standard naho ruhari no muri standard ko bakora intweza bakora impinduka no kumenya nyine niyo standard ariko muri ya umuntu uri kuri bench niwe mubi niwe wabangamira kurushaho muri stade ushaka no kumwima amatwi kwirengagiza ese niba kugaga ko ntuza yajyaga guhaguruka Shana kamwicaza Edouard yajyaga guhaguruka Shana kamvuga ati cara wowe turi uri hehe wowe uri umukozi wacu mubajije avuga ngo ndababwira nti nibi bakicira bakangira nibyo nza gukora baba wowe ngo bamugire ibyaza gukora ngo uri umukozi wacu none iyo ni gasogi na gorira numukino gorira atakwifuza ko yawe utakaza kuko niyo manota ya mbere byibura iramutse isinzwe numukino ya mbere mbumbe yabibonye none se nyuma y'ibi tuvuge sogonya araje birananiranye tactically technically byaranze bagiye muri supernacho yakoze muzindi imbaraga naho byanze byagenda gute nuko uhita byakira nuko bakora iki ubwo no gusigara bashakisha nyine ubundi buzima kuko uko twabonaga gorira twumva bakora ikipe izakora impinduka ariko bisa naho ubwo impinduka zayikoze kandi isezo ya mbere yagiye abantu bavuga bati nta kibazo ibi ngibi birahagije ahubwije isa nkaho ari ishyiza nyindi oya isa nkaho ishaje ahubwiza nyindi isura twikomereze ariko kuri iyo match yabona gasogi tujye mu kibuga nyirizina uko twe tubibona ibyo ku ruhande tunabona tunazi tubyihorere ni gorira ifite akantu ka improvement ku mugatoya mo kari kugaragara nubwo batsinze biri kuri tenseri bakabyishyura bakanganya na reyo ona hari akantu gasa nkaho kari positive kari kusa nk'akazamukamo kure urebye kuri situation n'uburyo bakaniye reyo banga neza kikina na ya myenda y'ubururu agwe ati ubururu muko ninde wababwiye ko ari ubwanyu mutarashingwa ntabwo ubururu bwambarwaga urumva harimo akantu kajya gusa nkaho kaba kakuka kaba keza na gasogi isa nkaho yo iri ahantu yari imaze iminsi ikina inatsinda iminsi ya mbere ariko imaze iminsi nayo iri ahantu ubona ko iri statike itatera imbere itari guhanuka cyane ariko wakwibazaho kuko ni match zingahe idatsinda ni eshatu niba atarenye ni ya Itore d'Oreste ni ya Kiyovu ni ya Espoir ukabona badatsinda ubwo rero burya izo match iyo zimaze zivuye muri eshatu zikaba enye zikaba eshanu ubu uri gusubira inyuma by the way niyo mpamvu iyi match ku bwanjye ndi gusa nk'uyibona modoro ni doro ariko ku rundi ruhande njye ni amanota nayahagorira kuyacyura kuko ni ama ekipe ku ruhande rumwe twavuga ko asa nk'aho ari ku rwego rumwe icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ni ama ekipe gorira kugeza kuri ubu ngubu ntirabona intsinzi nta manota atatu irabona yuzuye kuri yo yacyurayo
urumva gusiga sugiyo imaze imikino ingahe hafi ni ariko irebyo kuri effective irebyo ku bushobozi bwa makipe ubona ko ari amakipe yafite ari ku rwego rumwe noneho ikindi noneho bikagaragara yuko ni ahanini ni ibintu byajyaga bitsindisha Gorilla bari abantu bari kuri bench bagira ibiki niba yaravuye kuri bench ushobora gusanga noneho munsi ashobora kuza ku kuvaho none ugasanga noneho ntuza umutoza akikora akazi ke atuje bikaba byamuha amahirwe kuba yakegukana amanota atatu ikindi noneho bishobora no kurangira nyine n'ubundi ntavuze ko yenda ubushuti abaperezida bombi bafitanye bashobora kuza guharirana ariko nako nacyo ni kimwe mu bintu biri gukekwa nacyo ariko nacyo nta wakirenza ingohe yatatira Haji Yusuf kuko nitujya kureba Gorilla iramutse itsinzwe no mukino yabigiye Etincelle ikanganya na Police Gorilla itifata umwanya wanyuma kuko ziranganya amanota neza ane kurane rero uno munsi ashobora kuvuga ati nyamuneka ngwanaho mwisi mwijuru nzirwariza kandi warewa n'ahantu kugeza kuri umwe ikipe yagasagi ku mwanya wa gatanu n'amanota 12 ari stable ntago nta kintu kinini ashobora kumurekera ngiye niyo mpamvu mvuga nti Gorilla rwose ishobora kuza kubyitwaramo neza indi match ya yindi match hari kuri uyu munsi ni hagati ya Rutsiro na Espoir. Espoir nayo imaze ihuka gutsinda. Ni Rutsiro rwose. Ni Espoir yatsinze ro cyangwa baranganije. Baranganyije. Ibiri bibiri. Espoir yarashobora kuba yaraheruka gutsinda Zamani. Abantu birutse baba Espoir niho yaruka insinze. Bakwiswe na Mukura. Bari banganyije na Gasogi. Ahandi ni hehera. Usibye ya match banganyije na Rayon Sport. Ariko banatsinze Etoile de l'Est. Rutsiro kuko mbona iri no mu rugo si n'ikintu babwiza ukuri nase icyo mbonamo bazakina hehe si rutsiro ni mukanya regiri hari ya rubaho mukanya sa 9 ni zuzuye ntabwo ndi kubona ndabona bari bunganye babwiza ukuri kuko na match ya Mukura bavuga ko ari ubitwa Sebwato Nicolas niwe bapangura ubundi ngo ibari bakinye pe ari amakoroni nitwa zibonyeza koroneri se nyinshi b'iki ibipira myinshi arimo yarura kuko niwe munyeza mu hambere abantu bose bomiwe Sebwato Nicolas mwamubonye ariko amapangura abantu mujye kuri Instagram umufana cyangwa se za Facebook na zaki murebe munyeza mu hambere muri iki gihugu je nahamagaye by the way mu kipe y'abagande bajya gukina aho niwe wazo binyereka bajya gukina na Tanzania narinzi ko atarahamagarwa mu nationale y'abagande Sebwato Nicolas no neho yabwabo shoti bwa Abedi wa muri Kiyovu azaye bafatisha akaboko kamwejo iyo match ni rwose ndabona umuntu yitwa Dimateo agomba kwitwara neza Dimateo nuwe ntuza bisenya imana Jesus we nange sindi ntababishye Nu, turaje tujye nejo fwazina tujyane yo ariko twitse ko turi kumwe na Hopeline Sports iduka rya mbere rikabiri rya kabiri rya gatatu rya kandi rya gatanu rya gatandatu rya kane burya muri rya kindi rya cumi hano mu Rwanda kubyo kujya sport nta rindi duka riza kwanga ngo nitwe ba kabiri oya kandi amaduka arangura muri Hopeline narababwiye ngo
uzabihakana azazanyereke abantu bafite amashami batinya wajya ngo nizabanke ngo amashami hibye ubwo ni ibikoresho bya sport tuvuga zingeri zose ibikoresho bya sport rwose cyose ikitwa ko ari igikoresho cyane nushaka igare bya sport neretse mbafe ndamweretse igare rya Mercedes Benz Nubwo nti iri ni 140,000 ndamuzamura mugeza kurya miliyoni n'igice ndamubwira nti ibintu bigenda birutana. Mwereka igikoresho cya gym cyo kuzamukira ko kimeze nko gutondagira mu Kigali. Uramutse ugendeye kuri speed zacyo, vitesse zacyo ukaza kugenda ushyiramo uzamukaza kugeza uka ubwo nuko umanuka ukageza ukagera kwibanza. Umeze nk'umaze nk'utondagiye mu Kigali ukabisoje. Mwereka ibintu byose arumirwa mwereka ikibaro kiri gipima ibiro 8 cyo guterura kugira ngo wumve kukomeye waburyamye ko gikomeza hano mu nda rwose ivura n'umugongo kuno ryamo gutyo kajya ugenda gutyo hatwagira ufite cy'umugongo ntabwo none se hopline bafite imipira gukina bwoko bwose bakagira amagare ya sport bakagira ibikoresho bya gym bakagira amajezi y'ingeri zose mbasange hepfo ya beseka munsi y'umurenge wa Nyarugenge yafatanye nawe zazwi nko kwa Musigo Defre aho ngaho n'umukaye mudahanyuze vuye hara kuri pamako bakaba bafite n'indi shami rwose hano Kicukiro Sonatibe muri ya nyubako ibamo kaneza ukeneye ibindi bisobanuro ukeneye gutanga komande ushobora no kubahamagarira ukanababaza ushobora no kujya ukareba gusa basukaza ukareba niba ibyo tuvuga ari byo hamagara kuri 0788 3454 45 okay tujyane tomorrow Yes. Ya kendi rakomeza ejo. Ku munsi wejo rwose kuwa gatandatu abantu bamenye hari match ku isaha 9 zuzuye AS Kigali yakira Rayon Sport. Yes, Kigali na Rayon Sport. Ah. Inyamirango. Ndabishye se byindi bya Eric nyine nawe wapfubye. Bafite gahunda yo kuba yatwara ibikombe n'umugira ngo azagitwara ati oya. Iri Rayon Sport utayiriye itagira nawe nuko ngo Rayon Sport n'ubundi itariho. Noneho wundi twabuga ko Rayon Sport yubakiye wino minsi kuri Onana Mackenzie umwarabu ukabona naho biri guturuna ubu noneho namashyi gatatu rimwe ryahirimye yababa we ibaze Eric kuwa mbere ubu nitoraguriye isake atunamye uzi gutora utunamye Nubwo azamera nkaho ndi wabonye inkuba nayo imeze ngo nk'isake abantu babonye inkuba bakubwira ko isa n'isake Nubwo uwo mukino Onana natashobora kutawukina ariko mbona yese gutatsinze Rayon Sport Aye Kigali biragoye kuzatsinda Rayon Sport kuno mukino cyane kuko nkeka ko ni ikipe yurebye usanga nabyo by'abafana cyangwa se by'imifanire kubishobora kuzaza yambaye ubwo bubururu bwa Rayon Sport nabyo byaba ikibazo ku ruhande rumwe ndetse kandi ugasanga muno mujyi wa Kigali Hari Rayon Sport na APR. Na Kiyovu. Aye Kigali iziherekeje. Hanyuma ikindi. Tipe imaze kuzinga isohoka. Ndashaka isohoka ariko atari Champions League. Ndashaka kuza. Ni wasohokera Champions League na Confederation Cup biratandukanye. Ngo wasohotse. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport ibishaka igikombe cya shampiyona, Aye Kigali ishaka igikombe cy'iki cy'amahoro. Yes. Hanyuma noneho ikindi nkazareba noneho iyo duel hagati ya fundi wa soka w'umunyarwanda na fundi wa soka wo muri Maroc. Nindu zigisha undi kandanda. Ndi umupira amaguru. Yusef ndavuga Yusef. Yego. Nkavuga na Haruna Niyonzima kw'abasore babiri kuko iyo urebye usanga imikino cyangwa se inshingano bafite buri wese ku mwanya we ni zimwe. Kireka wenda niba haziyongeramo uriya Ayub sinzi niba wenda yarakize kujya ashaka kuyagaragara kuno mukino. Ariko icyo nashimangiye nuko uzari umukino ukomeye. Gusa iturufu ni imwe nuko nayo izo misubiramo ku munsi wejo ku mikino amaze gukina witwa uyu musore Raware adatsinda Aye Kigali ntabwo ari kuyorohera sinzi niba ari Raware dependence ku ikipe ya Kigali cyangwa se ari one man team ikintu navuga kuri uyu mukino je babu mvisemo zero nta kibazo turi kuvuga nihabwa amahirwe gusa turabura mu nabisobanuye Numvise nabisobanuye mwebwe wenda bazima byumvise ntabwo ruhari ahubwo kwifashisha ibyanjye weza n'iby'icumi ryawe zana tuguye amanota sibyo kuko mumfashe bezabusaho tuvise miki bezabusaho tuje to yabivuze yavuze ko Rayon Sport ice kare tagomba gutsinda riyo
Tomorrow. Ubwo nuko ngo ni reza. Ariko ngiye ucyo navuga. AS Kigali nitatsinda reyo. Iti kuraho. Ngewe ikintu kimwe mvuga kuri no mukino. Ibintu byose ari ikintu kimwe turimo kwirengagiza. Iri hejo. Kugeza no ku myambaro ye. Ntabwo ibyo byose turaza kubirebaho. Ariko uyu munsi nitujya kuvuga ngo AS Kigali iri hejo ya Rayon Sports. Oya nanone byako. Turaza kuba twirengagije reality y'ikibuga. Turaza kuba twirenga. Ruse paraporo ya Resilita. Mhm. Yiki. Kuko kugeza kuri uyu munsi nge navuga ko ari abarwayi babiri bagiye guhura. AS Kigali rwaye. Uretse umutoza. Nese nganyumvi. Iki ubwo rero nabwo burwayi bwambe. Gusa nti yani yabubonaga kuva cyane kubona. Kurwara umutoza kuvuga ngo ni umutoza urwaye nko kuvuga ngo umuntu arwaye rutirigongo. Ariko se ubwo ngubwo zayitetse ariko zagiye zirukana nago zabonaga ko ikibazo gikomeye ari umutoza. Erega ukumva rero ndumva niba umwe yakagi umwe agize. Ni Rayon Sports ifite ibibazo igiye guhangana n'ikipe itagira umutoza. Nk'icyo bita impo impehe impehe murazizi. Ingabo zitagira umutware cyangwa nk'inzuki za umwami yavuyemo. Nibyo. Urumva rero ikintu ubundi byagombye ko ari ucabana iyo AS Kigali umutoza yubaye ubyo ko arimo guhana reyo ivuga ati Rayon Sports tuzongera guhura yarapfuye gutya ryari byagora ikavuga ati reka tuyikosore iki gihe nta handi hano tuzongera guhurana iyi kare imeze gutya rero ku munsi wejo abantu ntibazatungurwa ubwo Rayon Sports inacurita ikibuga oya ibintu mvuga ni ntuza ni ibintu bishoboka cyane kuko ni Rayon Sports nayo kugeza kuri ubu ifite umutoza wagateganya Romami Marcel ni umutoza nawe urimo kugerageza byibuza kuvuga ati ndamakoni bagire kuva babaza ni umutoza wundi urimo kuvuga uyu wanyuzemo nde uyu umugabo uri muri Uganda Robert Vipers ko akara yabiteye utwatsi akara wa wakara ndavuga manager we Robert nyamaze no kubona lisanse a sure cyangwa b ni a ngo nabonye aranga kuko mu minsi mica ashaka no gutangira kwigira pro afite a ya kafu nabonye ari a ya kafu ni yiki ni ntuza reka ndee ntuza ifoto ye tunashimira Marite watubwiye ko Paula Radcliffe yamushimira kuko no mukinyi wasiganywe marato kandi arwaya sima. Naravuga ati byo Tadi yakoze ndabyemera kuko umusirikare akoreye icyaha niho hanirwa. Yakoreye icyaha niho hanirwa. Ubwo rero budusha ntuza yuko ariyo muri Brazil. Sanse a. Muri Brazil rwose. Ya, ubwo rero ari yino baravugwa nabandi. Aravugwa ni bivugwa byose. Ubwo rero mace nyirizina ubwo muti ntibizacuwambaye ubwo nejo. Ni ku munsi wejo nukureba ese ni kuko kugeza kuri umu ngubu navuga ko amahirwe ari 50-50. Kandi bitewe n'iki ubundi yakagombye ko kicuritse. Yakagombye ko ari nka 70-30. Ariko kuri umu ngubu rwose ni 50 kuko ndetse n'abarinda ndabizi ubwaho ko babizi ko AS Kigali nayo ngo ari umurwayi. Ngibyo rero ubwo ni mace Rayon iteganya ko ishobora kuzaba yambaye wa mwenda wayo ngo wa gatatu. Mushya. Nabuze mbona kuri Rwanda Magazine babisobanura neza ngo ibyo bamenya ku mwambaro Rayon Sports ya muri se mushya. Kurura impaka Rwanda Magazine akadomo.com. Afete kugira umwenda wa gatatu uko wabusa kose niba usa n'uwa pe ntagari ikibazo. Ariko ahubwo ingoroji yaje nuko bajya ku presenta ntago bari barawuzanye. Icyo kintu cyateye urujijo mu bafana. Ariko nk'amwe mu myaka ibiri se cyagiye Adrien cyangwa muri yo hari je Adrien bigeze ku present imyenda ari Adrien wabikoze barayerekana wa mbere nguyo dore wa kabiri dore na wa gatatu cyo gihe bakoze ahangana n'icyo kintu kitabaye cyagiye kubaberekana imyenda nkeka ko wenda nibi bibije binakangura abantu kuko ejo wundi byahereye kuri gorilla ariko ngiye ibintu rero yakoze ndabyemera nibyo rwose ibyo ireyo izwi mu bara ku ibara ry'ubururu niba wayisuye warivuze ngo wambara ubururu n'umweru nibiki nawe bikurebe kazi yako ibisanzwe ariko ubone no kuvuga ngo kipe ifite umwambaro wo hanze oya mbigende kuba bavuga ngo gorira ngo yaringe inzere yo ngo ibyakinisha ubururu ngo nabo bakinisha umweru reyirabangire baramaze sibyo baramaze niba barabyanze bimenye ko niba ari ibara ryo kuko nabo barabizi ko nubundi nabo bagiye gukina na AS Kigali ntabishobora kuzaza yambaye ubururu umuzamu wa bakambara umweru AS Kigali igomba kubakosora urumva rwose kuko nubundi AS Kigali ntiyemera reyo nabo bagomba guhita bashaka ibisubizo byihuse nabo bagomba guhita basaba rero uriya mwenda rwose ubu icyo bakoze byo ni iby'abantu
ba kora ibintu uko bibagwiriye bigeze bahuye na n'ikibazo ndamuri kwa biteganyijwe ngo tudurwa mwambaro wa mbere wa kabiri wa gatatu kuko rega sinabo bonyine kuko nyine nahandi tujya tubibona ni burayi nka Chelsea izwi mu bururu ariko Sadiki yabo ni umuhondo wa muhondo cyaguse Manchester Sadiki yabo ni umukara nubwo izwi mu mutuku ni ibintu biraho nga ni ibintu bimenyere bisanzwe nta ibyereye abari baje bagira baje babikora hakiri kare kugira ngo itateze urujijo andi makuru kuba nuko na Sarupongo ashobora kugaruka muri reyo cyamaye nka Daniel Robertini Serubesene ntago azazeregana nyine wivuga ngo ntago azaza ujya kuyihakana ngenda bihakana kuko byose byose bishoboka ubizi gute se mwaravuganye yego wenda karenze ni manager ariko ndakubwiye ngo ntizagutungure ikintu cya gospel byose biba bigishoboka ni nkuko bakubwira ngo ya ngo harandi ntago azajya muri Real Madrid ngo Mbappe ngo yabyanze ariko ni tayimu ibyo bintu wabona yagezeyo ibyo bintu nibyo nababwiragaho kuko nanjye ni umuntu wabimbye ambwa ati ubu propose ihari nuko ashobora kuzana umuntu witwa Robertinho ati bya Robertinho bitakunda ati mu kwa mbere binashoboka ko Masudi nawe bamugara bamukaze kuko bara bamuhagaritse ukwezi ga Masudi ntego ntago yirukanwe ntibamuhagaritse ukwezi ubwo se hantaye hande wabonye umutoza bahagarika ukwezi akagaruka bibaho da bibaho no nyine ariko nibikunze erega mu Rwanda tugira n'ubudasa aho rwose ubwo umutoza wahagaritswe ukwezi akagaruka nyuma yabaje gukora iki Yabaje nyine mbwira nawe wishyize umutoza Erega ni bya bindi byuko mwa basetse muvunye ngo yakoze contrat uyu nawe yakora contrat nzima Masuda yakaba yaragiye none se yarazi ku icyo kibazo kitazavuka ubundi rega ngewe nzi Nzi ko ndere sport yahagaritse Masudi kugira ngo barebe ese ko ikibazo ni umutozo cyangwa ikibazo kirahandi hande hanyumvira he kugushaka gusanga n'uwundi ushaka kwirukana Masudi nyamara ikibazo atariwe cyane nabyo nuko biteganya n'ini bwa budasa wavuze oya kandi koko wa mugani ushaka no gusanga ikibazo atari na Masudi yoyoyo cyane naye siguze naye sigari niba kubita nabwo azabatsinzwe na Masudi Yes, ngibyo rero ngo tujyane ku yindi mikino vazi, Ya, yo rero ni match SG na Rayon Sports hazakurikiraho kuri yo saha nubundi hariya rwose Rubavu Marine yakira APR. Musuwejo. APR. Tagira ngo twabivuzeho Rayon Sports zadafite Onana ndetse na Sajyati bafite amakarita atatu y'imihondo. Na APR nayo zabidafite umuntu witwa Rwabuhihi ME Placide. Academy ya Bucyuro. Yosef, ni noze afite ubukwe nde yarabukoze rutanga rutanga muri polisi kera cyane ubukwe nicyo ra ya ubukwe nzi yakoze yagiye muri islamu akubanza yarana no mu mategeko yarasezeranye Ape na Marine nuko nyine mu bisoje. Yes, hari n'indi match rero kuri uwo muso kwa gatandatu nejo mutunya ngo ni kera. Saa 9 zuzu yara rwose kumbe he yamukura. Saba ndeba. Ah ndiyo bazafana none. Nuruca abana mu makanya ngira ngo nibonye. Nuruca abana kuri. Nuruca abana. Kivu nabwo yatsinda. Deje. Mu kintu tatiherutse. Nta mikino itatiherutse. Yari ibitego binga ko n'ubashaka ko ari bine bine. Nta mikino itatiherutse. Genzi imikino itatu yamukure heruka ko yabyitwayemo neza kuri Kivu ndavuga match bya Kivu ngo ha makuru ndavuga kuri Kivu ntabwo ikipe yamukuri kintu hakuzeze yararangiye ikintu mukura none yakora ikintu mukura yakora gikomeye hari ihuye nukunganya shawaritse ibyo bintu byo ntabwo ntabwo ari ibintu byo imikino itateruka na Kiyovu ubwo rero nigiye mukora ite yari hafi kubiseti ari nigiye mukora ite impaga byari muri cyage mu minsi yashize ntabwo minsi habuze ngo ambulance oje transport ngo yananiwe kuza uzanye ibyampaga twavuga amakipe yagiye mu kibuga mukura ifite impungenge ko cyo vite shaka kutanaza Nyamara rero n'ubucabana kandi rwose n'ikintu cyose abantu bihuye bazayakyura njyewe reka mbabwiye ahubwo tujyane n'ejo bundi kugira amanota hari ntabyo mbona nta manota atatu cyo vizabonejo ntayo rwose ari hagati simukongo Fabio yakubajije
nituje tunasesengura ibintu tujye tugenda no kwanuka amateka igitana amateka yawe ibyo ibyo nibyo cyangwa byabaye kuri cyo vukuri kuri gasoge tuvuga tuti gasoge ibikino ariko amateka mu gateka ntago kishobora gasoge ntibyarangiye banganyije cyane rwose ibire nibyo faba kubwira rwose ntuzatungurwe ukubitiwe ahareba inzoga ibintu ibikomereze n'urucabana yes ubwo rero zo nizo match eshatu z'umunsi wejo kuko nko mu mikino itanu iheruka yahuje Mukura na Kiyovu urumva ikipe yitwa Mukura yatsinzemo umukino umwe gusa 2019 ku itariki 15 z'ukwa gatandatu nibyo ahubwo umwanya indi mikino ine none kugira ngo nanabyumve nta hantu Kiyovu Sport yigeze itsinda Mukura munsi y'ibitego bitatu ibindi ariko rero hari ikintu mwamwirengagije ejo rero abantu ba bettinga imvura y'ibitego ihuye izaboneka nkuko ababwiye yewe reka mbabwire ikimwe sibyo nabantu nk'insho zingahe zibatwika oye nawe natwe nababwiye Marine igicumbi yarabikoze aho cyakoze yarahuye ariko ipari yose ko yari imeze yarahiye oye ikipe n'undi yabyishye ndabyemera ni Mukura yatsindiye Rusizi ni nabahaye Mukura cyangwa reyo kuri Gorilla none se uvuga Mukura ibyo by'amateka muri kuvuga ni reyo na Gorilla kandi gutsindira Rusizi ryari Mukura mu byutse hari ikintu reka mbabwire ku kimwe ruvazi aza gutinya Mukura uvuga mwe muretse mbabwire mwirengagije ibyo bintu amateka burya arakonta ariko cuti yanjye nijya hinduka reka nkubaze wambira amateka hagati ya Arsenal na Brentford Macha mbe na kubaje bagatsinda Arsenal ibitego bibiri. Ahubwo sobe n'ubuhora ryari. Nyine nibyo nakubwiye. Bamaze guhura imikino ingahe nyine. Nyine se ayo nyine. None se kuki yaje kwisi. Nyuma y'imyaka 70. Nyine nibyo nashatse kukubwira amateka. Aya nyanya. Kuze kuvuga amateka. Aya makipe nta mwaka ushaje bagamba. Ahora mwivuguruza. Espoir mwavugaga ngo iki? Ubu se byarabaye kuko mwavuga ngo Espoir ngo ngirica. Ndibwo kubwira ko urucabana ngo ndakurucabana. Icyo giye twagenda kuri current form. Ariko mu mateka nta kintu nakira. Nawe rero niyari kugenda. Ariko amateka. Nawe rero imaze iminsi itsinda Mukura. Ubu Mukura rero yasanye ikintu. Yasanye inyundo yo kubita umugozi. Beje. Ikipe Mukura hari hagati hagari y'umukongotsya. Nta wuhari. Ni ukuvuga ngo ni urugamba rwo hagati. Uhari urukontorora amagingo ya ni Abedi Bigirimana. Aranabishoboye pe. Ni nawe ubu ngubu uhagaze neza. Umva. Hari Mukura ifite abakinnyi nk'icumi. Bafata Abedi Bigirimana. Reka turebe. Ifite cumi n'umwe se. Icumi bamufata. Ariko basi munyemere. Icumi bazamufata basi. Umva. Ndavuga umwe muri bo ari tayari. Hariya hari umuntu witwa Cedric Jepoli. Yavuze ati ngiye nzajya. Nzamuka ngwa mu izamu. Naka nta Cedric. Izamu ngaruka. Reka Cedric nagenda. Abitwa Opoku Mensa. Azarekura amashoti. Ayahe. Ahubwo kimenya arambabaje ngo hajya ngo avuga ngo niba ari uguru rutugu yakutse niba ari amaguru no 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 ni nugu zose si azayahonda kimenya meze neza agaruka no muri national aho yes izo ni matches ziri ku munsi wejo kwa gatanatu AS Gareo Sport Marine APR Mukura Kiyovu ku cyumweru gicumbi Musanze hariya rwose hariya rwose ahangaha birabakoraho ko mbona nta kintu ambwira ko mbona yicecekiye ariko bira ko ntabwo njyana muri ya modoka ngo nemere cyangwa ya na kamera nkatega kwa Stel imvura iguye muri twikira muri mu modoka umutaka kandi uri mu modoka ariko bizaba biryoshye ku cyumweru none se iteribi y'amajyarugu rwa iteribi mwabantu mwe mutumira birabakora ko afite miliyari ngo buri gitondo byuka ajya kureba ko nta cyavuyeho kuri miliyari ye oya yaguze imodoka nigeze kumwereka urukweto rw'imbi 40 naravuga ati duhise tubyarana ba oya ushaka kunsenyera miliyari yanjye uragira ngo ishire oya urukweto rwa 40 gusa ni urukweto ni shata ahubwo mbere yuko mu gitondo anibro se ngo akora ikindi kintu ajya kuri konti akareba ko urabizi byaroshye bazuzana telefone ngo ukore uko imeze ajya akareba ko nta n'igiceri cyavuye urabakoraho yubahwe n'urucabana iyo macira komeye yo ya iyo irakomeye nyine gicumbi na Musanze simbona Musanze zagukora amanota hariya hirya mbona rwose gicumbi mw'abantu gusa ikinini kirimo bazanganya nanjye ariko nanone simbona Musanze ijya gutakariza igicumbi n'ubusabane Yes, ngibyo rero ubwo ngubwo indi match ku cyumweru. Police étincelle. Police étincelle oya police zacu. Étincelle nyama mu yitege. Ngomba gutwara aya manota. Police. Oya reka ngubwire. Aya manota. Ibi bintu twarabivuze inganya na ape. Nonzo itamenya ko no rwo tutazi naho muhagaze. Aye Kigali izagenda byibuza
ibizi neza ndi kugendaro ni barabakinyi bayo bari suspend kandi bose ari umunyamahanga mu defenseur ni kibose baha makarita barabakashije ba byasabye iminota 102 kugira ngo AS Kigali ishire igitego byari fite abakinyi nyine nibyo nyine umvike nshaka kuvuga icyo nshaka kuvuga bisaba iminota 102 kugira ngo yishure igitego AS Kigali kuri ubu ngubu izaza i Kigali noneho ntuza police nayo ibizi neza noneho hakiyongera ko inabura nabo bakinyi ntago ndimo kubona Frank Mutari n'abasore be barimo bamuhajiri bakora ikosa ryo kunganya reka mvuge kunganya na Etenseri hano i Kigali SGM bagufite Mia Academy application ya gufasha kwigisha abana bawe bakanigisha nabo baba muri gardien secondaire cyangwa primaire yi downloading ni ya SGM yitwa Mia Academy muri Play Store urayituyibonamo banagurisha GPS receivers zishobora kugufasha byinshi cyane nko muri land survey ibintu by'ubutaka kupima amasambu bibi ibintu nk'ibyo ngibyo byose SGM Mia Academy downloading dushimira amavuta meza ya Moap yo kwisiga aviburayi murabizi akoze mu ndimo karoti gikakarubamba n'ibindi biterwa n'amahitamo yawe afite n'isabune nabagabo cyane Moap ibarizwa mu ryanyubako ya Tedemiri harya hareba kwandamaje muri New Hope ariko nibutse abantu bajya babona ibyapa bakabona ibitabo bakabona amapura bakabona amabandero n'iki bakibaza ibyo bintu byemprimirwa he bikorerwa hehe hano mu Rwanda rwose birahari benshi barazi kuva mu mahanga ariko ni muri Pamako musi murenge wa Nyarugenge hananditse iryo zina Pamaco Pamako birigaragara ni binini cyane rwose bubaho cyane tu kwihuse cyane murebe ku kandi makuru kuko iminota iba yagiye turebe n'ubuza za championnat ziburayi imikino y'ingenzi mu yandi makuru y'ishakisha y'ingenzi y'iburayi y'ingenzi ariko atari yose hano mu Rwanda umuntu yapanga weekend yayitekereje hano mu Rwanda icyo twavuga ndumva hari inteko rusange ya handibare handibare ndumva byanze kunza ari amatora azavugirwamo ikivugwa no witwa ndera n'umugabo za Alfred ni ushaka kuzayobora ino federation asanga afite n'iyindi yo kuzamukira ku migozi ndetse kandi akaba yijugunye iri kwa Royal Muburakindi Efroni yaba ari we uzaba ari trésorier kandi mbona ko madame umuyobozi y'ikipe association utumira mu nama y'inteko rusange idasanzwe izaba ku munsi wejo ikazabera hariya muri Hilltop saa 3 raporo y'ibikorwa raporo y'umutungo gahunda y'ibikorwa gutangiza championnat amatora ya komite nyobozi na yarimo nuvuga ngo harimo amatora amatora yes yibaba we ubwo rero kuvugura amategeko n'utuntu n'utundi uhabwa amahirwe ninde Alfred Efroni ashobora kuba yaba trésorier Alfred ni uzatorwa Efroni akaba trésorier utabarutse ubwo arayamanitse cyane ibyo ngo hanyuma rero tugana muri Ferwafa mu nteko rusange muntuze nabonye umunsi muntuze nabonye bavuga ngo hari umunyarwanda witwishimwe ngo yatsinze ngo muri natasiyo yaribonye ariko ntago ari kubyo byagenze yahubwo yabaye yitwa Ishimwe Claudine yabaye disqualifié ese nubwo ngo yari muri babandi babiri nubwo ngo babaswa ariko batoranya babiri noneho babaswa kurusha abandi agezeyo niba ngo yarose iyo gitariye birangira babaye disqualifié imikino kubera Dubai Abu Dhabi sorry uyo zitariye yozi nyogo itariye mana yange umupira amaguru rero muzi ko none ubakino kibaza se ninduza ba SG wa Ferwafa mu bivugwa arimo Ruranga Yeregi ko ashaka kuba yayobora bavugwa benshi nawe yaradepoje yaradepoje subwo yabava muri ministere ukadepoza utafite icyo wizeye ubwo byanze kunze kwirurangayire ubwo namuhire hari barahatanye tunasuzo bita mama w'inyambo kunda cya mama w'inyambo ariko mujye mujya hariya ku Uganda kamose ntakurangira iko ari ku Uganda kamo hirya za Bahamas hari rikasto yitwa mama w'inyambo manyambo rero tunamusuhuza by the way madamu mwiza cye kunda cya munyambo ndaza kuza gufata kivasi legale ifite imyaka 18 nibi hari uyimbikire ku ruhande tumusuhuze rwose amererwe neza cyane mujye muhagera ariko mwihere ijisho mama w'inyambo Ricasto aba hibereye aba hari se person cyane nani mugoro nari mpari kumwe nita wakawaka hari nundi waguhamagaye yavuga ati we la vazi tumeze bite ati kuki uhamagara abantu ubatunguye bari mu nama ushaka kubimenye hari umuntu wagwamagaye se kubwira ko yamamagaye ariko waka abakwepa kwepa ariko mufasha yavuze ati nzagukosora tu voisine atamenye ko waretse umuntu atazarira ari giye wateraga icyo bita imambo hagati y'amasambu oya yiwi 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 yiwi
Hagati y'ibiti bibiri aho twakundaga nakuze kuririmba banyambunda musuje cyane ndubana namukumbuye bari habwo wari utujyanye bwitu biveho kuko byo muri muri Ferwafa byamaze kububwira ubwinshi cyane hari inteko rusange nabo ejo isanzwe tuzagaruka kuri details byavugirwamo ibindi biragoranye pe nayo ni inteko rusange bamfete inteko rusange izaduhishusho ya Ferwafa iyobowe na Olivier kuko kugeza ko numunota bisa nkaho tuvugishanye ukuri iyo ukumva amatwi hanze ibyo gusumira ntabwo ari convince abantu kuva yahagira nta kintu ntarabemeza iriya nteko rusange ishobora gutuma bemeza bitewe n'ibizavugirwamo n'imyanzuro yazavaho n'ibyo twazamenya cyangwa se gatuma bamucisha amagasara bavuga ati do taratu sebeje kuko n'umundi yaje aravuga ngo urumva ngo mukora ngira munaniye ngo none ngaje muri Ferwafa gusa zayishobora ibyo byose rero igisubizo cyatangira kuboneka nk'ejo kwiza ko n'umunota nta kiraboneka oya ntitubeshyanye rwose kugeza kuri aka kanya n'abantu abantu barimo baravuga ko bwo ko ibintu byasubiye inyuma kuruta uko byari bimeze niyo mpamvu rero tuba tuti ntekuru none se bakuba nk'abanyamuryango bamwe bari ino bavuga ati ni gute bakuyeho ko nibura bana debata bakavuga ati abanyamuryango turabazi bafite ubushobozi bafite ubushake bafite programme ifatika mu bafate tubitorere nibyakagombye gutorerwa executive bivuyeho kintu cyantunguye n'uburyo uwitwa Karangwa Jean ari we usa nkaho arimo kwifatamo imyanzuro kandi ari byakagombye gufatwa n'inteko rusange akazanatorera kuba babimfubi ibyo byose tuzabimenyesha nubwo ngibyo turi kuva nka expectation dukurikije ubu yagenda ariko hashobora kuvamo imyanzuro hari tukavuga tuti dore nguyu perezida nk'uko yaje ikintu cya mbere agahita ashyira abanyamahanga batanu hariya ni ikintu cyari cyarananiranye nabyo nuko abantu kenshi bari bamu bitagenze neza ariko kiriya kintu cy'abanyamahanga batanu ubundi answer cyari cyamuhaye amajwi ejo hashobora kuvamo ibindi bibiri bitatu bine bikamuviva kuko bafite duyu bamwita umugabo niyo mugabo umugabo Olivier ntabyo niteze tuyayoboye mu kuri imyaka cumi arayiheka hano kandi ntiyigeze ihungabana ntabyo niteze shyira baro hasi wabanza utegereze inama y'ejo ndayitegereje yes fone batungwe natubwohe telefone nziza tekino ivuye ku ruganda hariya hirya siti puraza nko muri metero eshanu n'icumi harigaragara bafite nk'iyisi cyane nk'iyo barayifite uzagenda bayiguhe no ku mafaranga make cyane uzi ko iyo uguzeho telefone uba wungutse ibihumbi icumi paraporo uko wayigura ahandi yes fone ufite na poromosiyo y'iminsi mikuru dushimira supa papier jenike papier mushwari na seriviyete ariko supa nshimira cyane n'iriya sabune mu kajerekani ka litiro eshanu yanditseho supa irafura yoza ibyombo irakoropa yoza amamodoka n'ibindi byose wakenera ntinafungwe burya usukaho gake ufungura ukazayikoresha ishira wongera umenamo amazi ufungura ushakira ubwinshi mu mazi imeze neza cyane supa rero tunasuhuza ba Steve barabari abayisumba ukuboko n'abandi bose bakoreramo hariya supa mwaratwemeje kuko ni mwebwe mwenyine cyane Steve rwose nangereka musuze cyane tujyane mu yandi makuru twese kugira ngo tujye muri za shampiyona za Europe mu yandi makuru nabonye umutoza w'ikipe y'igihugu Maroc Vaida Vairozic avuga ati amakipe ku mugabane w'Uburayi agenda ashyiraho igitsure ku bakinnyi bacu b'abanyafurika kugira ngo batazaza gukina igikombe cya Afurika nabo imbona ibihuha bavuga ngo bakiye ngo bagikuyeho babeshya ahubwo nabonaga bashyiraho n'ingamba z'abazakitabira abafana agomba kuba bikingije banafite negatifu ko bisuzumishije ndetse kandi bashobora kwitabaza inzobere mu gupima hanyuma kandi Vairozic navugaga no kuvuga yuko utazaza mu ikipe y'igihugu Maroc agomba guhita asezera mu ikipe y'igihugu Maroc mu gihe azaba gihari cyane rwose ati ntabwo uha agaciro ikipe y'igihugu icyo gihe ntabwo ikibazo ari umukinnyi ku giti cy'uko mbyumva abakinnyi nawe wimushyira muri tamu mu mitego umukinnyi afite abantu bamuhemba miliyoni ijana ku cyumweru we niko arimo bitekereza ariko urumva ni mu ikipe y'igihugu ya Maroc icyo gihe niharimo katabonetse imbago FIFA yashyizeho zitarengwaho umukinnyi ku giti cye waba umurenganije FIFA izo yashyizeho ibejo ni mu kwa munani umwaka ushize ko zijyanye na COVID bivuga ko nk'abakinnyi aho ugiye gukina mu ikipe y'igihugu niwe zamara bakato mu minsi itanu kose icyo gihe ikipe ishobora ko yagira uburenganzira bwo kuba yakwimana kuko ntugaruka ugomba kuba igukeneye none nahangaruka rero ugasanga amakipe yo mu Bwongereza afite abakinnyi benshi nuva ari mirongo ine ari amakipe arimo yimana abakinnyi kandi bagira akamaro nka za Liverpool nduva zifiteho ba Salah ba Mane oya FIFA niyo yagombye gushyira itegeko avuga ati byanze bikunda nta kipe yemerewe wenda kwanga kudatanga umuntu mu mbago z'ibihe ibi n'ibi noneho bakabikurikiza umukinnyi abyanga ku giti cye ibyo bintu avuga bikaba byo Afurika yo rero si uko bimeze yarakubititse muri Somalia nabonye perezida wa federasiyo avuga ati ruswa ntabwo ahubwo ayirya ayimira bunguri babaye bamuhagaritse vice perezida niwe ugiye kuba ayobora ahubwo Sudani yo yirukanye Verudi uramuza mutoza wayo avuga ati ntabwo watujyanye mu minsi yirukanywe
Nabonye ni minota y'inyongera yongeye yo kwa match ya Qatar na Algeria nayo yateje polemique. 15 hari. Kandi barwose bizere yongeye 9 bate si habaye iki. Yongeraho indi 10 indi 6. Noneho rero nabonye kuri Twitter agena avuga ati Qatar rega nuko nkwitanye kutwereka uko zaba yitegwe igikombe cyise. Abandi bati Qatar igura u Faransa akagura igikombe cyise. Tini gutera nirwa kugura iminota 16 ariko cyamuga. Ya bonye 16 igitego kijyamo ku munota wa 9 hari. Bajya kwakina ngira Mondial sinezi ko yaba. Ntanubwo neze ko Qatar yagira ubushobozi bwa lobbying muri FIFA. Wenda barusiya birumvikana Rusiya ni super power babikora. Ariko Qatar kwakira igikombe cya Afrika cyisi. Ntabwo byumvikana gakirya gi. Abantu bumvaga ari ibintu bitumvikana. Ariko ko bafite ni ikipe nubwo wandi iminota yagiye ariko ni ikipe wafite aho ahera bagiye badoda ku bakinyi baza harimo n'abanyanije Algeria abanya Sudani Qatar yubahwe harimo n'umunyarwanda uri mu cyo gikombe cy'abara we yambwiye ati kiri kwana ati abisho bitego birimo ngo bitego bwoba biraryo cyo Boni Mugabe yambwiye ari arimo ari kwitegura Boni Mugabe ni haryamye ariko gisagara koza tese tubage ihene zinga abantu bazamanuka bagiye muri ryarushanwa rya bizabera yo muri no weekend ubwo ama chipe ni bagomba gukora komanda yakirikare nta kugenda ufunga inyama zashize bo bazaba bari tayari ihene zirenga 20 zo ziri tayari ku savinga abantu bazabagiye ari ya muri shanwa rya vore ry'igisagara kuri guest house ihene 20 ziri standby zazindi zifite ubwanwa bumeze nk'ubwa bihehe Nizo zabwiribwa n'abakinyi. Zirahari zifite ubwanwa bugera hasi. Oya abashaka abafana. Bazajyayo. Kugisagara. Kandi se muzamye aruta muri ngo Gajerome urumuntu w'umugabo. Waraje ukosora abandi bameya baraho barimo gupaca paca. Wowe uravuga uti aha ngaha tuzayobora. Reka mbaze ikibazo umurwa mukuru w'u Rwanda muri volleyball. Nuwe. Musubize igisagara. Yes. Umurwa mukuru w'u Rwanda. Muri nta ubaho. Nta ubaho. Basi baduhaye imikino imwe n'imwe y'ingenzi. Ya, akinimo kureba imikino imwe n'imwe y'ingenzi nuko uyu munsi muri shampiyona ya Tanzania uyu munsi rwose ikipe yitwa Geita Gold irakina na Ruvu Shooting Mbeya ikine na Namungo Dodoma Jiji ikine na Police Tanzania ikipe ya Simba izakina ku munsi w'ejo ikina na Kagera Sugar mu gihe Mutibwa Sugar izabikina na KMC ya Migi ni mu gihe Azam FC nabonye bivugwa yuko ngo uno Raul uno w'umunya Espanya wakinye Real Madrid ngo arimo batoza basabye kuzajya gutoza Azam Raul Gonzalez akazi n'akazi ku munsi w'ejo rero yasemu ya gukorera izina ushobora kugira gutya bikaba muri Espanya meze neza ubu yarari muri Castilla niho yarimo atoza abana ba Ligue ya Castilla afite Raul yarazi ko bajya kuzana uyu Ancelotti yarazi bundi bagomba yarazi ko ari bagiye kwita bazamura asa n'ucitse intege rero ku munsi w'ejo nyine yazamuza bikina na Mbeya City mu gihe ku munsi wo ku cyumweru kugwa ni ku tariki 19 ikipe ya Tanzania Prison izabikina na Yanga Africans niko bimeze mu baturanyi ya twajya niburayi rero shampiyona y'Abongereza ku mugoroba yari yakomeje habaye matches zigera kuri ebyiri iyindi nago yabaye irabizi neza kubera ibibazo bya COVID Leicester City nago yaje gukina na Tottenham haje kuba Chelsea na Everton baje kunganya igitego kimwe kuri kimwe haza no kuba match ya Manchester Liverpool na Newcastle Liverpool yatsinze ibitego 3 kuri kimwe igitego gisakije cya mbere Liverpool yatsinze Liverpool n'ibindi Diego Jota yatsindira igitego abandi akiburana Makada kimeze nka cyacu ni batsinze Manu De Gea iryamye mwiza uyu munsi rero shampiyona ikaza gukomeza ariko imikino myinshi ndabona yagiye ivaho Manchester na Gribukine yari bukine hari match ebyiri gusa ejo kwa gatandatu Aston Villa na Burnley na Leeds na Arsenal nizo match zihari zonyine ku munsi w'ejo Leeds na Arsenal sangahe ejo ku isaha y'isamuye ni minota 30 nizo match zihari zonyine mu Bwongereza izindi zose zindi zizaba kandi bibera ku cyumweru hari match naho eshatu Southampton na Chelsea saa 10 Newcastle na Manchester City saa 10:15 saa 12 n'igice Tottenham na Liverpool niyo match hari kusi match izaba Tottenham na Liverpool ntawamenya kuko Tottenham maze iminsi rwose abakinyi bayo bafite ibibazo
kiburwaye simbizi nibiza kuse izindi muri make abamaniyo ubahaye gahunda maniyo nta gahunda ihari arizo basubitse ngo maniyo yijune n'ubundi ntiyakinye niyigiye kuza izahitangira ejo nabwo ntago izakinye bivuze ngigeze birarane bibiri ko yari ifite match ejo na Brighton ndahaba byon Tujyane n'umuzindi ariko iminota yagiye twakira none kuri telefone. Aha ndi se mu France ni mu France ni France ntago bazaje kuri 22. Ari gukina Coupe de France muri Espagne nawo niyo bareba kinye Copa del Rey. Gikombe cy'umwami. Mu gikombe cy'umwami kiransetse udukipe duto turagenda tukinaganeka ku nkuru. Bikarangira match igiye muri za prolongation. Ibyo bintu maze kunabibonye ku makipe menshi ejo. Wenda muri Espagne niho mbona bafite championnat ejo. Ayo Vallecano izakina na Deportivo saa 9, Real Sociedad ikine na Villarreal, Barcelona saa 1 n'igice kine na Elche. Match na Brighton ntihari. Empaka match we. Aba Manchester ino weekend muzakina mwagomba gukina Brighton le 18 kuva ejo. Ejo nkuko bivugaga rero Harastoni Villa na Burnley ntawayijyaho Southampton ntabwo ihari Paris nayo ihari za Norwich ejo hari Leeds zisamwe n'icyo ngo bivugaga izabayo agrisi ispandi ngo ejo bavuze hari match ariko nebyiri zihari nebyiri n'undi navuze okay ku cyumweru match iri ispandi ni ari City na Everton izindi zizaba niyo ya Tottenham bavuga na Liverpool izaba wizaba nyine niba na Newcastle na Man City zaba ni ya Chelsea na Wolves zizaba neshatu zo ku cyumweru ni cyumweru neshatu itariho ni Everton na Leicester nivuga ngo makipe manini iyo ntumvise izamanuka mu kibuga ni iyihe Man City, Liverpool, Chelsea zirahari, Arsenal mu kibuga Man yonyine nitamanuka. Liverpool irahari na Tottenham irahari. Tottenham. Ngo rero ejo abafana wababwira uti muzareze kuri mugoroba gusa muzaje mu bukwe mujye muri gahunda zanyu muze kuza mwirebera riri zina Arsenal samwe n'igice. Samwe n'igice. Na yindi gahunda ihari. Ya twareba rero no muri Spain Dimash bazakomeza Granada ikina na Mallorca, Atletico Bilbao ikina na Real Betis. Getafe ikina na Osasuna Real Madrid ku isaha y'isaha ine na Cadiz cyumweru iyo niyo gahunda ihari cyumweru rwose ubudage nabo barasoza ino ntuzi barasoza babyita ngo iki iyi mfazari bazagaruka mu kwa mbere n'ubutaliyani burya bagiye iminsi mikuru mutaliyani mu minsi mikuru ntabwo babakina bene miniko uyu munsi irakina na Wolfsburg bahita bajya mu bihuko izindi zanyu ziba nyinshi ntabwo tuzigarukaho nta gutyo dore utumundi na Eta Bere ejo saa moya n'inusu ibyo ni by'ingenzi ntitwabitindaho kwakira abantu kuri telefone cyangwa murebe ku butumwa hanyuma wenda ku yandi makuru twihuse nuko nabonye hari tombora yakozwe ya Ligue des Nations mu itsinda rya mbere muri Ligue 1 Ligue A Autriche Croatia Denmark n'Ubufaransa ariko mu itsinda rya gatatu ni umuriro Hongiriya Ubwongereza Ubudage n'Ubutaliyani Ligue des Nations ntabwo izi nyine amariki narinzi ko byayirangiranye iki Ligue des Nations nzi ko iri kuganisha muri Mondial France bwarayitwaye watangiye yindi byose y'umwaka utaha izamariki se ko nta kwalifikasiyo za mondiali zaganisha mu barayikina bagatwara igikombe bikarangira gutyo zinatanga n'amanota ahubwo uyu munsi rero mu gushaka itike gikombe cy'isi ku batarengeje imyaka 20 ku badamu Ethiopia iraza kumanuka mu kibuga ihura na Botswana match ibanza Ethiopia yatsinze 3 iyi niyo yadukuyemo murabyibuka zirakina uyu munsi South Africa yakira Uganda Uganda ifite igitego cyayo kimwe muri match ale akaza Maroc yakira Gambia yakira Maroc Maroc muri match banza yatsinze 6 izindi ziri ku munsi wejo akaba na Nigeria na Congo uyu munsi mu gushaka itike gikombe cy'isi izi zose zizakina bashaka mebyiri amikino ibihari hano Yes, ngibyo rero butumwa mu burebe ndimo kugenda mbunyuzamo amaso ariko nta byinshi cyane reka ndashima umukanya aratugeraho mu nzu y'ibitabo murebe ku butumwa namwe mwagiye mubona tuza kujya rutugendana ariko kuri telefone nahanyanyaza nkareba n'indi muntu checking niba nta technical irimo kugira ngo abantu baze kuba baduhe big take rezo nk'uko numvaga babitanga muri umunsi ukeye ndi kumva Hello? Oui, yes. Oui. Umuntu uvuga ngo Mashami azatoza abarira barire aje kuba SG noneho byagenda bite koko? Ntabwo ari we bakubwiye ntabwo ari SG. Uratandukanye Mashami atandukanye na Girurangayire. Ni amazina abiri ahabanye. Tukumva.
Yes, bimeze bite? Neza cyane. Amano tugomba kuyakura hariya wigaragaza. Hariya mu majepfo. Cyane mukomboti arimo? Mukomboti se shaho. Hawo hari ari suspended. Ikono muri buze kugayika. Oya mukura nta ifite abakinyi benshi yanatiza nizo zindi. Oya mukura iki mukura reza ni ikipe y'ubukombe amateka rero. Zamani zo za Kiyovu ziriwe zikanga ngo. Itwari cy'amahoro zari. Isokera igihugu zari he? Oya mukura ahubwo yari kwiye guhabwa amafaranga nayo ikajya hanze. Eh. La Perez kabazicaye na zari ya siporo. Mukura nayo ikatambuka. Cyane. Yubahwe. Uko ndabona zirazi bazigenda ziwaya waya arazibeshya. Zibeshya beshya rwose. Woke uko umunsi mwiza. Twese hamwe umuntu wa nyuma n'uyalo. Halo. Halo halo. Karame. Radio. Ndi kukumva neza cyane. Eh. Eh. Aperi se ejiza kina ni hera. Eh? Aperi ejiza kina ni iki? Ubita Petit Frère. Malin. Eh? Petit Frère. Petit Frère, why? Eh, sumuzi. Eh, Marine. Eh. Romusas. Mwakoze cyane, arufite cyongera huko. Karongi. Eh, sari Karongi, Peter Ikarongi. Twagenda rero.